nzakujyayo ndira cyane ndamubwira kubera icyo utambwiye kuri mama arambwira ati ntabwo ndi mama wawe niba ndi nyoko ngira ibere ricikeho twaryama agashaka buryo cyanyinjizamo intoki mu izina rya Yesu yanyinjizamo intoki nyine nkababara nkarira kankubita nkagenda nkaryama hasi musaza apfuye umukecuru ati yuko nta uhitamo wakagombye kubanza guhambwa mbere y'ura musaza yego baba ese ntago uri mama ariko umubaza ko kamama twimihine niryo jambo akunda kumbwira nge sinzi igihe navukiye na n'uyu munsi nta nubwo nzi nanu navukiye nta mwaka na tariki nzi afataga umwana umwe nkamushyira mu mufuka nkashyira mu mufuka sinzi yo nari nayikuye kuko ntacyo nari kubona mbarazamo narababaye nsize abana banjye nta muryango nigize ngira none n'abana banjye ndabataye ariko nabareba nkabona ntabwo nshoboye kubarera kugukuna ari imeze ubwo rero ejo bundi umwana mbaza ati ariko mama mbabare ngiye kubaza akabazo akose koko nta babyogira ndavuga ntabo none se uri mama uziko mba ngira ngo hari igihe uzatubwira ngo mama wanyu yarapfuye ndabarera ikintu cya mbere na mbere mbona cyanteye uburushye ikintu mbona ntekereza kuri uwo mugabo niyo mpamvu numva ntamubabarira ibihe byiza cyane kuri mwese mudukurikiye mwese mukurikira Host TV show ibiganiro byacu bya buri munsi mbaye ikaze cyane mu kiganiro tujye kugira uyu munsi ndi kumwe n'umumama mwiza tugiye kuganira reka muhe ikaze atangira twibwira murakoze kanyamburusha imana umukire sumaya ego akazina k'idini ubwo turi bukoreshe irihe sumaya cyangwa imakire njye mvuga irihe niriho ukunda iriri kunshimisha cyane ni sumaya eni sumaya kuki utari warabimbwiye make dore n'ubu njya kuvuga ngo mba amakire ni iryanjye pe cyane ndetse ntazi n'igenda ryite sumaya ni akazina nkunda niyo ndi gukatisha tike nandikisha sumaya wandikisha sumaya ndi bukoreshe sumaya ndibubwire n'abandi bose bajya bakwita sumaya sibyo niba akazajya baba tuva bakwita izina uzi ko tutari tuzi ko hari ibyo ukunda cyane yego ni sumaya tugiye kuganira muri aka kanya afite inkuru y'ubuzima bwe afite ubuhamya bw'ubuzima bwe yanyuzemo guhera akiri mutoya nibyo tugiye kuganiraho buriya ntitwatangirira mu bwana bwawe umwanya rero ni uwawe wavutse ryari wavukiye hehe nimba ubizi ufite abavandimwe se nimba ibyo byose nibyo tugira ngo dutangirire aho ngaho kugira ngo abantu bagiye kubana natwe babane natwe nyine batuzi murakoze kugeza ubu ntabwo nzi ukuntu nizwe ayo mazina hari ayo nabwo yari nyamburusha imana makurata iryo impamvu nkunda cyane ririya ni iryo nihitemo ngiye ry'idini njye ntabwo nzi igihe nitiriwe ayo mazina uvuga ngo makurata narimenye nyuma nyirambarusha imana bahamagaraga mbarusha abantu b'abakecuru nshobora kuvuga 500 nkavuga ngo 5 bo nkumva bampamagara mbarusha ibintu nk'ibyo mbese ntangira kumenya ubwenge ho gato nubwo mbona nabumenye kare ku bibazo nari ndimo nari nzi ko umuntu nabanaga nawe ari we mama uwo nabonaga mu rugo w'umupapa nkaba nzi ko ari we papa mbaho muri ubwo buzima nzi ko nyine ndi kwa papa ndi kwa mama ariko nakora agakosa gato umukecuru akankubita hakaba agakora n'ibintu byinshi nta bintera ikibazo bo nza kugira uruhande mbaza umuntu w'umumama ariko kuriya umukecuru mpamagara ngo ni mama akantuka ati sinabikubwira araceceka bo igihe kiragera bantangiza ishuri umwaka wa mbere pirimeri ndiga umwaka wa mbere pirimeri ariko uwo musaza umugabo w'umukecuru yarankundaga nakundaga ikintu cyitwa amandazi ngakunda inyama nubwo abana banjye nguriye irindazi ndabwira wowe mwana ndangije rero umusaza akazana amandazi akazana inyama
Okay, musaza rero nza kugira ikibazo arapfa. Musaza apfuye umukecuru ati yuko nta uhitamo wakagombye kubanza guhambwa mbere y'ura musaza. Ese ntago uri mama? Ariko mubaza. Eh. Ko kamama twimihine. Niryo jambo akunda kumbwira. Niba hamaga yarahamagara mu bitutsi ibintu. Ibyo noneho ngiye nkura nzi ibyo bitutsi. Yego. Eh, ariko umudamu umwe aza kunoshira arambwira ati uriya ntago ari mama wawe. Gusa ni nyina wa mama wawe ariko singubwira nyoko. Ni nyina wa mama wawe ariko singubwira mama wawe. Umva birambangamira nkabasha kubaha bishoboka nkabasha gukora iby'abana bagomba gukora ugurumva nyine natangiye wa mbere primaire ndaburangiza wa kabiri primaire ndaburangiza ariko ubgaho nigaga. Niba kwa kundi gukina n'abana ati ngiye ngiye mu rugo mama tankubita ndaguhiga ngo kubite kwa kuvuze mama nge ntawe ngira. Niba uvuze papa ubwo nuko gukubita. Yego. Twataha abana bakaje bacungaho makuru atari. Mucunga makuru atari nabari haratunyura. Bondiga igihe ndangije wa kabiri primaire ngeze mu wa gatatu nizemo nk'icyumweru kimwe. Umusaza nibwo yapfuye. Bita bankura mu ishuri. Yego. Ubwo nuvuga ngo nizemo icyumweru kimwe. Bankuye mu ishuri baza kugura inka ngo njenge kwiragira. Inka nkajya kwiragira naza inkoni iki navuga ngo ibiryo ngo byashize noneho nkajya ngenda hari umuhungu we wabaga mu rugo yajyaga akunda gutega ibyo bita inkware yaba atabonye inkware akazana inuma ni akajya mbwira ababaga gutya nkiga kuyibaga nkayotsa akabijya ariyo niririwe bibaho gutyo igihe kiza kugera nyine baza kwimuka tuva ahantu twabaga tugeze ahandi hantu twabaga tugeze umukecuru urashaka kunshyingira nari bonuva ngo nge sinzi giye navukiye na n'uyu munsi nta nubwo nzi nanu navukiye nta mwaka na tariki nzi noneho iragoye noneho nyine umukecuru tangira ngo ati ngomba kugushyingira ngomba kubana na kanaka ibintu nk'ibyo ngibyo bigeze ndabwange ndu mwana ntago byakunda twaryama agashaka buryo cyanyinjiza minoki mukecuru yego mu izina rya Yesu yanyinjiza minoki nyine nkababara nkarira kankubita nkagenda nkarya amazi urambabarira wambwiye no guhera mvuka hari byinshi n'abana banjye batazikana igerageza kubaganiriza byose noneho igihe kiragera aravuga ngo nasambanye ntazi gusambana ari ibiki noneho nza ku gukenera umuntu nabiganiriza ibintu nkorera ndamubura ndaceceka ndabigumana igihe kiza kugera rero ubwo nambaro mi 90 iraba itarabaho gato nibwo umuntu yaje kunyongorera ati umuma mumeze gukena gukena we mama wawe najyaga nkunda kujya kumurwaza n'umugabo we n'abana ariko ntabizi uwo mumama ariko iyo bankubitagazaga mu rwa karwana n'abasaza be cyane kanabatuka nkayoberwa ari bicyavuga burani impuhwe nuko nabona bamfashe sinigeze mba umwana uravuga ngo ndagurirwa umwenda sinigeze mba umwana uravuga ngo ububyibura wenda iwacu mbese nari umwana ariko ntari umwana niko nabyita urya hari igihe umwana umuntu akavuga ati kanjyana aka kantu ragaho umwana mbese ntabwo simbyita ngo nari umwana ariko nari umwana ubwo nakuze ntabwo nzi ukuntu nabyita noneho umukecuru aza kugira gutya ashaka kunshyingira ndanga aza gufata umuntu amushyira ahantu ahantu twajya tujya kurara ubwo nyine n'intambara y'90 yari yarabaye mbere y'intambara ho gake umuntu yanyongorera ati wa mama umeze ukintu cyane we mama wawe nza kujyayo ndira cyane ndambwira kubera icyo utambwiye kuri mama arambwira ati ntabwo ndi mama wawe niba ndi nyoko ngira ibere ricikeho ry'iburyo yafashe gutya avuga mbo none se basi ntabwo uzi papa aravuga ati papa we yarapfuye ariko sinzi ahantu aba nta nubwo nanaza amazina ye nkuraho ndavuga ati ubwo ntabwo ari mama ntambarira abaye uwo bambwiye ngo ni mama aragenda n'umugabo we n'abana ngiye nsigaraho abantu barahumaga nyine bagenda arangije umukecuru rero aza gufata umuntu amushyira mu cyumba nk'uko washyira umuntu hariya arambwira kugenda uganiriza undi mwana
ngiye nsanga umuntu w'umusaza umuntu mukuru cyane umusaza kumfata ku ngufu arangije ngo nyine ndagenda njye kuryama ngiye kuryama hashize iminsi nyine uwo muhungu wakajya mbwira ngo nimpamure ngo nzakira bakajya bamvuza uwo muntu ntago nari imwe bakajya bateka bakampa ibiryo ngo mujyanire yavuga ngo ni mwene wabo nagerayo nkahita ntereka ibiryo arankiruka yari umusirikare icyo gihe ego bigeze aho nkajya cyaka umwana nzajya mbiha akabimujyanira nagera impande yaho nkabimuha akabijyana ngeze mu rugo rero akambwira wabijyanye yego none wa musaza abonye ko namutinya ashaka kunteza uwo oya ubundi wamukuraga kuri abavuga ngo ni Scott cyangwa se n'iki none nagera nawe agashaka kumfata yego nari umuntu utagira ikariso sinari umuntu utari ufite umwenda kaba hari abantu twe duturanye bampa imyenda nkayambara ku cyumweru ngiye mu misa bigeze uwo mukecuru sinzi ukuntu nibagiwe ntahanyika nzara yitwika ndangije nyine mbaho gutyo igihe kiza kugera aha umuntu nari nashatse ngo mbere marene arya bya bindi babyara muri batisima nicyo gihe niga umubatizo mu gatulika noneho barapanga ngo nze gushaka umuhungu wawo wo muri urwo rugo yari mukuru cyane barambwira ngo uri ntajye azanyica ndangije rero nza kujya kuri uwo muhungu nagiye nijyanye umukecuru yangura amakanzu niba ari abiri ndayambara ndijyana njyayo ngezeyo rero mbayo uwo muhungu nza gusanga ngo arwaye ngo adashoboye ngo kugira umukobwa umugore akajya nkubita akagira gute baza kugura umufuka w'amasaka wa kiro jana barawinika barambwira ngo tuzatura inzoga iwanyaruka warangije gusya aya masaka bona ubanga icyo gihe twari twarimutse twaravuye aho twabaga turi ahantu nyine habaga uwo muco wo kuba mu nzu ukazasohoka ari uko bavuye iwanyu kwirega masaka ndayasya ibiri jana nagera aho turara akankubita yego kubera ukuntu mu rugo nari merewe nabi numvaga aho ngaho uko biri nirirwaga aho mu nzu bakangaburira kanzanira iyo mandazi utunyama nk'iri ibintu nk'ibyo ngibyo mamara amezi nagira ngo ntabwo mbyuka neza nk'amezi hari nk'atandatu baza kujya mu rugo kunsaba nyine bari gusaba ntumbaze birabaye mu rugo bazana ibintu sinzi ukuntu babyitaga ndasohoka nyine mva mu rugo databuku rero aza kumpa ahantu mpinga ariko ubwo uko nagiye niko nari meze kuko umuhungu yari arwaye yari byaramunaniye baramuvuje byaranze ariko ngiye nkumva ari byo byiza kuko n'ubundi ntako nari meze yajya agasanga namba ubusa ndi hanze ndi kumesa nari muto cyane arangije rero isi araza arambwira ngo ugomba kureka nkagutunga akaba ari njye uzajya ubyarana nawe ntibazamenya ko umuhungu wanjye atari muzima yari agasaza kagendaga kagatako ndamubwira nzakuvuna iryo tako niba yari yabyumvikanye n'umuhungu we ntabwo mbizi umuhungu we yaje kuza arankubita cyane umuhungu we yiga ibintu byo kwiba kubera ubuzima bubi nabagamo mbere naje kujya aho nsa nk'aho ngiye nko mu bundi buzima bwiza kurya nkaryama heza bakankubita ariko nariye biba ngombwa ko mpava mpavuye rero wa mukecuru ahita ashyingira ahandi bitaratinda bahanshingiye biza kuba bibi biba ngombwa ko hahandi bari barasabye mu rugo baza kurega abo bantu barantorokana banjyana ahantu iwabo bari baraturutse tugezeyo se wa muhungu agashaka kumfata ku ngufu mukuru wa muhungu agashaka kumfata ku ngufu mbese birancanga ndabacika nijoro ndatoroka ndagenda ndabyuka naraye mu gishanga ahantu ndahava nsubira uyu nkoko nsubira mu rwa handi umukecuru akajya nkubita umukecuru akajya ntuka nsa kuganiriza umuntu w'umukobwa ndabimubwira ngo atari kumukora atari nawe uburushyi bwawe kwino twigendere tuve hano twigire i Kigali ndabwira sawa yewe mfite ubwenge bwo guteka imitwe nta hantu twakura ati turatega mbabwire ko amafaranga turi abandi tugere i Kigali ntitugereyo turabacika ariko ngiye mubwira uwo mukobwa yarinjije
ntabwo mbubu yari yarize ngwaranjije niba ari wa munane ntumbaze ariko yarinjije bonda muyobora turagenda mbere nyine cyo gihe ko ari gutega amadayihatsu amatoyota azana ibintu imyaka turagenda twinjira mu modoka ngiyimbira shofer ngo ngiye ntugire ikibazo ntugiye kigira amafaranga ndafite ndaguha ترى iryo joro ndanje ndavuga ati rero ibyiza mwiriwe umukobwa ariko tubatoroke nabo turabatoroka tubatorotse umukobwa arambwira ati ngi hari mwene wacu niba ngari nyirashenge ngiye ngurutuye ahantu ngo tujyeyo tugezeyo dusanga nyirasenge yarapfuye hari umugabo n'abana tugezeyo umuhungu uwo musaza akajya ashaka kumfata nawe mbese ni nka karande byabyangiyeho noneho sinari nshobye guhinga nari muto rero wa muntu sonza nkarira niba bahari nkaba nasohokana namba busa yego cyoko zaho nayo bari baranshyingiye hune narakuye amakarisa abiri wa mugo agiye kumfata ikariso zanjye arazica ndarira afa nzazikura he izindi yibi wabe bishyimba aragenda guri ikariso ebyiri arazinzanira ariko ibyambwiraga ndabyanga ndangije turahabayeho umukobwa ambwira ati reka twikorere uburaya ndabwanjye ntabyo nakora akajya agenda akajya gukora uburaya akazana amandazi kuko arasuka ngo ndamandazi akanyima yazana amandazi akanyuma karara yabyo noneho nkarara ndira mu gitondo bagasanga amaso yatukuye se makuru atabaye iki ntacyo ubwo ngo hari kuhande uko kwa aho kwa nyirasenge twasanze yarapfuye ari uwo musaza ariko umusaza akankunda umuhungu ashaka kumfata kandi yari afite urugo akajya aza agashaka kumfata n'igihe ashaka n'umuri wese noneho uwo musaza akajya ambwira ati mwana wanjye ku witonde uzakomeze witonde imana izaguha abana ambwira none abana ndabashaka nka 40 ariko se nzabarera gute se nanjye nta hantu ngira mbo none igihe kiza kugera uwo mukobwa aranshuka turatoroka turahava yego turagenda twajya turara mu ikawa yego ahantu nyine hari ikawa ubwo ni mu nkengero karara mu ikawa noneho twarara mu ikawa umukobwa tukajya gusaba ibyo kurya mu gitondo akanta aho ngaho akigira mu busambanye akazana amandazi akanyima turi kugahaye bigeze aho aza kunjyana no kwa nyirasenge wundi we dusanga ariho ahubwo we ubanza yari umugabo yarapfuye ntabwo mbyibuka nta mugabo nabonye hari hari abahungu ahubwo b'abasore ndavuga inuntu ndapfuye bajya mu murima nkakubura n'inzi koza ibyo mbona n'inzi kumesa cyane nafata imyenda yose iri mu nzu nkamesa ntitaye ngo niyande nwa byoza noneho umuhungu akaza sasa atangira kuza kumfata basasaga ibirago hasi gutyo tukaryama twese agatambuka abandi akaza gushaka kumfata nawe ndaje mbita ko njya ahantu hari hari abantu bari barahunze bahacumbitse ndabatekereza ikibazo mfite ambwira ati na n'ubu uracyarindushye uracyaruho kumukera wari umeze na he hari atwabaga reka tukugire inama tugiye kugushyingira ndabwira ni ukuri ndacyari mutoya ibyo nibyo ndimo guhunga njye ntabwo nshaka gushaka bazana umugabo buriya yari afite nk'imyaka 34 gutyo ari mukuru noneho baravuga noneho umugabo akigira imbere atavuga ngo ni uyu ubwo nazi tujya kugura imyenda ndavuga njye ntabwo nshaka ndara aho hantu nk'ejo baranshuka ngo tujye gusura ahantu turagenda tugezeho dusanga ni inzu imeze nka gutya hari igitanda n'ikindi hano bo twicaye nsanga baguze amandazi mpita arya amandazi ndishima n'amatari yabitaganya bisindo hari amata bitaganya bisindo turariye n'umwe umugabo aho nari nara umugabo atereka ngende njye kunyara ngewe ndaje umugore nawe ati umugabo wangize ko yatinze nanjye kanjye kunyara nanjye ndabishaka ati usigaye aho ngaho noneho wa mugabo naho ubwo barangije gukinga nsigarana n'uwo mugabo bo arambwira ati rero ubu ubaye umugore wanjye ndavuga reka utankora nk'ibyo wa musirikare yankoze nicyo jambo namubwiye utankora nk'ibyo wa musirikare yankoze urashaka kunyangiza ese ni ibiki yagukoze none se yaranyangije nkuramo nanakwerekeza ukuntu nabaye aravuga ati oya noneho nawe arantinya arambwira urara kuri kiriya gitanda mara nk'iminsi nk'ine ndara kuri icyo gitanda wararukwe
nzanira amandazi nzanira amata sinarinzi guteka ntabye narinzi arangije harya zindukaga gateka akansigira ibiryo akankingirana akagenda ubundi mu buzima busanzwe ni wanje ntawe njye nicara ngo nkinge cyanshyire hirida kwa ko binyibutse ya foto nabagamo narakingiranywe hafi umwaka ntazi hanze ko hasa kwa ko nari muto n'imihango ya mbere nagiye mu mbana n'umugabo n'uwo mugabo uwo uwo wa uyu wa nyuma yego ngo wa bagushyiriye eh banshyiriye nibwo nagiye mu mihango ubwo namaze nka meza ne njya mu mihango urumva nyine byari byarangiye yarangiza umugore asanga namba busanura idirishya ndabwiye none ndapfuye n'ibintu nkorere ngaho ndebera kubona abaye arangije ahita ambwira ngo humura uzakira muri igikira nibwo nahise ngirinda nkumva mu ndahandya nkumva ikintu kibimbe mu ndano akajya asanga namba busanura idirishya njya nsimbuka cyo kintu kizamvemo arangije arambwira ati barakuroze azana umuntu w'umama umama akajyamo ibintu by'ibumba ibintu bimeze nk'ibyatsi naho ngo nifumbiye ngo ni ibintu banywa ngo by'abagore batazarwara ifumbi indi biragiye ziri nkajya nicara nzi ko nzaturika kandi warutwite eh utabinze yego nkuri idirishya nkasimbuka nkagwara nkuri idirishya nkasimbuka nkagwara kada ya noneho reka da mbese nyine ndiza kuzakura niwe wanyijyaniye kwipimisha ahantu twagiye kwa muganga arambwe niba kwose ufite umugabo uvuge ntawe mfite sotse rwose narabaye nk'umuhondo arangije amenya ko nubwo mbere nyine mbere y'icyenda kane habagaho ibyo byose ariko abantu baravukenguye ko afite umwana yikingiranye mu nzu abantu bari babizi yego bari batangiye bavuga kubera wa mugore yinjijemo nyine avuga ngo barandose noneho asa kunjyana kwa muganga ngezeyo baravuga ataka kantu sema nange ataka nagakiti atuye azapfa ufite umugabo ndiye kata kama kwa mfite kabuye none bivuga ashobora kunkubita sinabivuga bigeza igihe kiragera nyine ubwo twaratanye arambwa nimbona wasohotse hanze nzakwica ntuzasohoke urumva ntago nzasohoka nari gusohoka guteze yatwaraga imfunguzo arakingaga kansigira akadobo kambwira ati nushaka kwituma ni hari amushaka kunyara ni hari akaza gakingura yaza nijoro yamara iminsi ibiri nabaga ndi mu nzu noneho nyine igihe kiza kugera onza igihe cyo byara kirageranza kujya kubyara mbyaye umwana wapfuye bazo byara umwana wapfuye akajya ambwira ngo ubundi nta muntu kuri ngo ubundi se ngo uwo umuntu ngo arangutse wabyara ariko umugabo kuri eh warunze se wewe wabimuze ubwo byabaye ngombwa ko wa mukecuru anderaga ajya akambwira pura ka pfusha imfura ntuzagira urugo urakagira gute aba rero hari umukecuru wanderaga wambwira nzapfusha imfura mbabarange kumushimira kwako ibyo yambwiye yarakoze tabana byarabaye naje kujyayo cyangwa umukecuru ariho barayishwe n'inzara bajyaniye ibyo kurya umukecuru agihunga ndamubwiye nti naje kugushimira warakoze wambwiye ko nzapfusha imfura none umwana wanjye w'imfura arapfuye nari nagifite amashereka pe ubu se warabyayira umuntu wava umuntu nabamo umuntu uza ndamufite yari yaravuyemo ariko arapfuye warakoze ndagushimiye ntaraye mu bikenda ataha nsubira ku mugabo ntabwo nsabye ibibazo ahubwo yahise ajya muri koma nanjye mpita muhunga ndekana nawe ndamwihorera ndavuga ati ta kwa ko numvaga namubwira bibi nari mfite imigambi yo kubona namukura n'ibintu bibi naratashye ngeze ku mugabo nza kugira indi nda intambara y'icyenda kane birabaye ntarangamuntu ngira sinzi niba imyaka y'irangamuntu arageze bakambaza se wavukiye he ntabwo mpazi ntabwo umugabo ujya uvuga ko navukiye iwanyu ati ntabyo navuga wavukiye ntaho nzi ufite se imyaka ingahe reka da ibyo byo ntabyo nzi mbese nyine turabana intambara birabaye turahunga turagenda tujya muri Congo ariko mbere yo kujya muri Congo intambara ibaye hari umugabo wampigaga icyenda kane yego umugabo arampiga ankingirana n'ahantu mu nzu nabanagamo n'umugore we igihe kiragera akajya anyarira yacaga muri purafa agasohoka yaza akajya anyarira yaza akanyarira yego agafata umugore we akamurongora nkangaha turi kumwe yaza akanyarira noneho nza gusa nkawe ntonyokaho noneho haza kuza abasirikare icyo gihe nyine inkotanyi zari zigeze nyine muri Kigali icyenda kane baravuga ati hano harimo abantu turimo mwese mwubamo turubamo abakumena urugi usanga uwo mugabo ntawe urimo njye n'uwo mugore baradutwara
baramvura bajyaga bamvura cyane kuko kune narabaye ubwo mfite inda ntabyo nzi ya kabiri nyinubwo barambasura umugore uri umukobwa uri iki avane mva ko ndu umugore barambaza umugabo ari he ndavuga ntago ndu umugore naho abandi ubusubira bone yabo umugore bakamvura ukunda ikinkunda amandazi hari hari w'inzobe rwose wajyaga akunda kugenda kanzanira amandazi abantu baradushyize baraje baraza kuvuga ati rero ibintu barakomere mwiruka mwe ndi imana izabafasha ubwo sinzi ko mutwiruka nzenza kuzahura n'uwo mugabo wanjye turagenda tujya muri Kongo tugeze muri Kongo bangwa ko mbyara uwo mwana umuhungu n'uba ariho n'umusore maze kumubyara kandi twari na mukuru we mukuru ati uyu ntamugoro murimo umuntu utagiri wabo ya kiragira turahunguka nyine ubwo mpunguka ndinda najyanye nda mpunguka ndinda ubwo muri uko guhunguka turaje tugeze abantu bagendaga babwira musubire intambara abaye muri mwakagera mugende mu giwanyu ibyari biri ku cyo giye nuko byari bimeze tugeranye iwabo rero iwabo ati uyu ntabwo ari umugore uyu nta mugore murimo ese ubu yafite imyaka ingahe rimwe akababwira muri 21 ubu akabwira 25 nawe ntiyari yarabuze ikintu yavuga ariko kumvikana yego kwako arije nariraga nkanga ibiryo akabigenda uriye n'inzu nkashaka kurara hejuru y'inzu fite inda n'umwana gihe kiragera rero nza kuzabyara mbere yuko mbyara bene bakambwira tujye umukubita akazava hano kagenda kanagake mbaho nabi ntazi guhinga iwabo bakajya bambwira ngo ufate ibiraka byo guhinga babyitanu niba rukudeya ntumbaze ngiye nkaba ntabizi nkiteretera ari kigabo cyagiye cyari kinini cyane nkagiteta ngo kimpa ahantu yari afite ikawa njye njya kuziharura nkagenda nkaziharura nkaharura rimwe nkitema ubundi simbishobore noneho ndavuga se umuntu wakuriye akenshi cyane ahantu mu mujyi ntabwo nakunze kuba mu byaro wafata agahunda nkarajya ndangura avoka arangura avoka nkajya njya gucuruza nkakaranga nkarya bisanzwe nyine umuntu wabaye mu mujyi abandi batogosa ati uyu ni umugore umuntu ukaranga ku mwana nijo kubita ishyano ndamubwira umunsi wankubise nzakwica noneho narakuze ntugire ngo nicyagiye wampaburaga ariko ubwo mugabo nkubita nzakwica narakuze ntugire ngo nicyagiye wankingiranaga noneho urumva ibintu bye byarahindutse yumvise ntange avuga ngo wankingiranaga aravuga ati bashobora kuzamfunga bashobora kuzamfata kungirira nabi akajya ndeka curuza avoka genda njyana ahantu curuza nkagura udukweto mbese ntangira kujya ngura udukweto noneho nza kuzabyara njya kugira inda ya oya ntaragira inda ya gatatu bati abantu bose bagomba kuba bafite amarangamuntu yehehe narimwe ubwo n'uwa gatatu nyine uwa mbere arapfuye mfite undi n'inda mbambyaye iyo nda ntaragira iya gatatu rero noneho bati irangamuntu iri baza kubarura abantu bababaza irangamuntu uyu wabo hehehe ndavuga ati ndavuga ngo iki iwanyu ni he baba bari buze nkihisha baba bari buze bati umunsi baraza kubarura ngo bandihishe izo bati hari ari umugore ujya ukatakata baranyegera gusa ndashimira umusaza wahabaga icyo gihe niwe waje kungira inama ukuntu mbigenza ati wowe uzagenda ahantu utekereza waba waramenyeye ubwenge icyo ntufateye irangamuntu naragiye ubwo umugabo yanyimye tike nkajya njya guhinga hari umubyeyi wajyaga mpa guhinga yari amafaranga 100 uwo mubyeyi akankunda ngo yari aturutse ngo ibyumba ahantu twari turi noneho akajya mu iry'itanu abwira umpa 150 yambikira nzabona itike injyana i Kigali ubwo kwari kuva icyangugu bika 50 uzabona itike umwe ati wazampaye ko nzaguha tike birancanga nza kugira amahirwe nza kubona tike ariko ntumbaze ngo byamaze igihe kingana iki ntiga tike noneho nsiga umwana umwe njyana undi ndagiye mfashe imodoka iz'i Kigali mana yanjye ndajya he ubu se ngiye mbagiye Bugesera kubera ko Bugesera niho bantangirije ishuri ngenda ntekereza ndajya kwande bandi banderaga bari baragiye barimutse baragiye kuri iyo za Mutara wa mukecuru yanyagagura unuka nawe urabyumva kujya kumufata irangamuntu ntibyoroshye nanamubazaga navutse ryari ati ndi nyoko navukiye hese ati noze ndi nyoko ndawufunga ndaza njye Bugesera nageze i Nyamata igihugu kimbana gito ndazamukaho nyine njya aho hantu mageze njya mu rugo rw'ahantu ariko ubwo uwo mu mama
bambwiraga ngo niwe mama umugabo yarashatse wabo nari impazi ubwo niko nagiye nkurikiye nyine naricaye ndatekereza ese ni hehe nabo numubyeyi kangende nyo kuba mukecho ningira ni nzagero ni njyamwe nzasanga bari yo wagenda gunyura ku bantu bapfuye bari bakiri mu nzira imbwa zijya abantu icyenda karindwi bigesaho bya bikimeze nabi ndagiye mpura nimbwa zishaka kunjya mpetse umwana ubwo ndagiye reba kuva cyangwa ugukagira za bugesarani kuri modoka kera nzagenda zera bisa amatara ko mukwa kugenda nijo ngeze kuri wa mukecho mukecho wakimbona ati ehehe ndapfuye avuze induru uwo nari ngiye nisunze ubwo ni wowe ndokureze wapida wa undi nyirabukwe wa mama wa undi bavugaga yuko ari mama wawe reka da uwo bavuga ko ari mama yari yaragiye n'umugabo baragiye ibugande nuwa nderaga nawe baragiye mu mutari no kuvuga ngo icyo giwa nderaga sinarinzi yaba nabaherukaga mbere y'94 sinarinzi yaba kandi bose niyo nari kumumenya kwa mise ne kujyayo yanyagaguru nuko ndangije ngeza aho bigese arange kuri uwo mukecu nyirabukwe wa mama nyina w'umugabo ari umutunzi icyo gihe waro mama nyira kwa mama wawe mama yaje kunta antera mu rugo rw'ubaro basaza ari babo ngabo banderaga naho ngo hari waba ariko nabimenyeje ubundi nyuma ejo ubundi nani giye gishize noneho ngewe nkaba nari muza afite umugabo ariko iwabo w'umugabo nkaba mpaze iwabo umugabo kaguha ndavuga reka ngi wabo w'umugabo mvuge kuri umugabo wari we papa cyo nshaka siranga mu mugiye nkigerayo umukecu yavuze induru uyu muntu ntago muzi reka da muntu abara ariko akaba hari igihe inzoka yigeze kumuruma ku kaboko ku kagurumbayo nari nagiyeyo barangwa nirukanza n'ikibiriti batwika ahantu inzoka yamuriye nsa kuvuga eh nese nyogoko urumva no vuga ngo ngiye niyongoje kwishyiramo ko ari nyogokuru kandi atari nyogokuru niyemeza kubita ababyeyi atari ababyeyi banjye ndavuga ngo se nyogoko ni cyagiye inzoka kujya hako nda wenda rarankwishe ngobana n'uwo muntu abana afite yarafite umuhungu ngo wari warakoze genocide cyane cyane ariko ku buryo ngo yanapfuye rubi na waje noneho biba ngombwa ko umukecuru aba mugome kurushaho ati wowe ati uravuga ngo ati ndi ngo ataza umutima urambwira ngo komeza ubivuga ibyo watangiye uvuga ati genda uje kwibara uri yansuza genda uje hirya iyo ngiye ndagenda ahantu ntazi n'utanjyana ubireke arangira tugezeyo batise mukecuru ubonye umushyitsi atereka da ati ntago ari umushyitsi ati ntabwo muze niyo ni nyogokuru ni nyina wa papa papa we yitwa nde vuga amazina y'uwo mugabo mama we yitwa nde nari nzi rimwe bamwitaga Josephine yitwa Josephine irindi naryo nzi wavukiye he ubanza ari hano sinzi ngo ni komine sinzi ngo komine ye sinzi ngo umurenge sinumbaza cyo gi bari byari bikiri komine ngo va hano ugende kuri umukecuru mu gitondo rajya kwa responsable ndagenda nge umukugero umukecuru ati ntago ujya mu nzu ntundarira mu nzu ndabwira umukecuru uzi n'ikindi ati kanze mwe ku mwana neza mwaka urufunguzo ndakingura umukecuru njira turyame cyangwa nkinge nge ndyame ubwo urumva byasabaga kugira amahane cyane kugira ngo nyine nawe wirwane yego ndinjira nyereka icyumba ndaramo akuraho matora ati rya makumba wene nta kibazo agiye mpita ndya makuri ya matora ndyame ku isaso y'igitanda matora yegetse gusa ubwenge nawe mufite ndavuga ati wapi ndaryama mu gitondo nzara birandiye se mukecuru ukonje ndi nyoko ese ubundi reka ngoze makura ubwize ukuri waje kwihambira hano ukubizi ni kwaso ndavuga ntago ndabizi ko atari kwa data ariko ikibazo ufite nawe cyakubaho uri nyogokuru twagera mu buyobozi nti ehehe uyu ni nyogokuru ndabizi ko ari nyina wa papa bati papa wabaye ntereka da ngo ibyo bintu ntazi ni mu mubazi na nyina ntazi aho ari ngo ngenda bimenye umukecuru aranyihakana aranyihakana pe kwa nyuma kumwe aranyihakana kwa responsable aranyihakana kwa kose aranyihakana banyoreza kuri komine noneho tera kuri komine ndavuga nti umuhungu we naza kuvuga ko atanze mu nyice hari umuhungu mukuru yari afite umuhungu waraza tuza kuhahurira aravuga ati uyu mwana yarebye ukuntu nabaye nk'umusazi nari meze ne maso arabaye amaraso kurara ndira nirwa ndira meze nk'umusazi ahita avuga ati uyu mwana ni wa mukuru wanjye
baba barambwiye ati shaka amafaranga 2000 utange tukwanzure nari naratinze arabimpa ndabitanga bamaze kunyanzura baravuga ati uyu mwana nuko mwigaho bishobora kuba uramujya ugumukecu nyina acaga hirya gatanga amafaranga nagera yo bategenda nagero batigenda umwana ndwariraho umwana yenda gupfa none nkajya agenda nkavana mu mwana nkamushyira imbere abo rwose nti uzamurye nkiruka icyo giye umuntu ajyaga imbere mu buyobozi wambaye ibirenge bakagufunga najyaga ngo nti bamfunga najyaga ngero nti bamfunga bari kumfunga se wagize ngo burya niyo mpamvu no kuvuga ngo umuntu bamufunza bafite amahirwe hari ukenera ko bamufunga ntibona mufunga eh nge nakeneye ko bamfunga icyo giye nti bamfunga igihe kiza kugera rero namaze yo umwaka ego iranga munda yibura bankaho ku bantu imbyangombwa by'ahantu mba kuzabona iki gicyango gubimbana ikibazo ngeze cyango ngo umugabaranyanga kuburyo nagezeyo nifuza gupfa ntawe nasaba amazi ntawe nasaba umuntu gusa hari umukecuru wari uhatuye wankundaga cyane nkajya kurya yo akangira inama kama nanza kongera gufata cyagihe cyo guhingira amafaranga mbone zatekeza nsubizayo igipapuro kuri komine barakinyimye bati ntitukuzi ubwo hari ibyo wakoze iwanyu akaba wageze bakakoreza hantu fata umwanzuro ko nimbona tikinsubira aho ngaho ibugesera batazambwira kujya gushaka ibyangombwa ubwo nzahaguma baba arimo bazanyiyicira kwako muri iyi si mbuza amahoro umugabo aranyanze simfite epfo ntabwo nta muntu mfite uri buvuge ngo nyura nyine nageze y'abantu bazambwira uyu mugore utagira iwabo uyu mugore utazi yavukiye uyu mugore ashobora kuba n'umudayimoni uyu mugore ni igini uyu mugore ni satani ubundi si uyu ni umugore ubundi si mbese cyane cyane ariko baranyanga nanatambuka bagashaka kunkubita ndahiga neza amaze guhiga nanjye mbagirana amahane uvuze nkamwirukaho mpinduka umusazi nambaraga ikabutura ku gasozi ntambirukaho nkashaka kubita ahubwo aho kugira ngo mbatinye bo barantinye noneho igihe kiragera fata nshaka mbonye tike nanone nsubirayo gushaka irangamuntu naragiye biramvuna umwana yenda kumfira nkajya nkarara kuri komine ntirwa kuri komine inza rigiye kunyica ndapfuye umwana agiye gupfa baba mpa irangamuntu mpita ntega ubwo batarampa irangamuntu sinzi abantu baje kuza babatera kwa mukecuru baba barabaje banumbaze mukecuru vuba n'abagabo nazanye mukecuru arandega umukecuru tukajya duhora tutongana tutongana rero mpaga safuriya ntekamo nahingiraga ibyo kurya nkirwariza nafite umwana umwe nta cyiza cyo kuba mu mujyi nayiri yaranje nkabona ibyo kurya hari hari amatungo menshi cyane uragenda ugaca isombe urutoki rwari rukirimo ukagenda ukabona ibitoki amapapayi ukabona ibyo mvanyemo yaranshobora tugakora inzoga naba ndyamye akazigurisha twaze koze kandi mwafatanye yego none nyine igihe kiza kugera irangamuntu yibonye mpita nsubira icyangugu nagezeyo baranyanga niba wuzi kuntu umuntu bamwanga kurushaho noneho arambwira ati reka mugirinda ubwo akimbwira gutyo byabaye ngombwa ko mpita ngirinda ubwo ni akangahe yakane yego maze kugirinda none bate uyu ntagara umugore umuntu ubyara abahungu gusa uyu ntamugore umurimo ubundi yinda se abo bana sinabo hari cyane yinda si yawe ati nkugira inama rero dusubire i Kigali yego ndavuga noneho genda ubanze ushaka ahantu tuzaba uzaza kumfata ahantu gusize uzaba none se urakureheta igihe tujyana twembe ubwo yaragiye aransiga nsiganya abana babiri n'inda n'uwampaga ikiraka cyo guhinga ntawongeye kukimba n'uwampaga mbo mu cyaro ntabwo basaba amazi ugenda ukavoma hafi nuvuga ngo ni kibiriti ntawakimanga nabaga nava nka Nyabugogo nkajya gusaba umunyu n'ikibiriti uvuye Nyabugogo muri gare ukajya kuwusaba wenda nka hariya kwa rasta ku Kinamba ku mumama nawe nari nariboneye w'ishuti yajya akajya njyana iwabo yari afite ababyeyi ariko nkajya mvuga mu gihe turi kumwe nuko uvuga ababyeyi cyane n'ubu nimero ye ndayifite nuko uvuga ababyeyi cyane kubera ko njye ntabwo ngira nta nabo nigeze nkamuririra arundi mukecuru najyaga ndirira cyane nakundaga amata n'amandazi yajya mu zaho kanzana irindazi ndi umugore ufite inda ya kangahe ya kane umugabo aragiye abayeyo inzara irankubise noneho kubona inkwi zaho noneho ubunyereri bwaho twari dufite urutara urabona ikira baryamagaho kimeze nk'igitanda urutara ndarucana ibyatsi ndabicana bibiri birarangira bigeze ubuzima buranshanga mbona ngiye upfa umugabo aragiye nawe asa nk'uti nk'uherayo kera kabaye responsable araza ati nkugire inama
kwa gatano nzakoresha inama uguhaye igitoki uguhaye atanu uguhaye 10 ugiye kwipimisha shuta zabyaru gapfira no muri inzu fata ba bantu bo muryango banyanga kugira ngo abari bo bateranwa ngo nibamfashe nagiye mu nzu ndasenga navuga ngo mama warushaka kumba ho cyane wabishaka igiye na yere hereye nduha wamfashe basi bugacya napfuye kizuma ko bucya napfuye cyuko z'umugabo ahitaza mbere kwa gatano aje azandi bikabye byinshi ino muri Kigali yarari kwirira neza nta kibazo arafite araje bikapuye ngo nakuzana amandazi none ntakina yashaka kuko akabaro nari mfite ndanije arambwa turi ho tujye kujya Kigali noneho ndi mu wa mugore uri mu minsi uri kubara mu nshaka kubyara kwa gatano kwa kangara nubwo nose mu gihe byara ati uzabyara turi Kigali kwa kubyara noneho wapfa ubwo yafashe mushikiwe turazanye Kigali ubwo umugabo ntiyari yaretse inzoga ntiyazinywaga ntatabi tugeze Kigali tsanga noneho nibwo yabaye umusinza ahubwo yaje nyiyoberanya ko tugeze haranywa pe noneho tsanga ndi muri bene wabo tsanga uwamutije ikintu ni mwene wabo bo abo badutije inzu ntibigeze bamfata nabi bambere ababyeyi bamfata neza pe badutije ko twabaga nkajya mpinga ibintu byo ariko miryango ntiyankundaga yarafite umubyeyi ngo niba ari nyirasenge ntumbaza yaranyangaga pe ushyireho ngo pe hahandi yanyangaga kugeza ubwo umugabo yamuhaga amafaranga ati nushaka guhaha ujye kwa mukecuru gufata amafaranga yo guhaha yahaha ikintu akakijyana nkajya kugifatayo mukecuru aranyanga sinzabyibagirwa umukecuru yaranyanze kugeza ubwo hari umwana nigeze kubyara inzara iranyicira mu nzu n'umwana w'amateka inzara yaranyishe iranyica ariko kugeza ubwo umugabo yambwira ngo uwo mwana uzamurya inzara iranyica nari umumama wakunda kujya mu dutsinda tw'abamama hari umukecuru n'ubu aracyariho mama twari kumwe yeye nari perezida w'abamama nagira ubuntu bwo gukunda abantu bakambonamo umuntu wize kandi ntarize noneho ngiye nk'aba perezida w'akabumubitse mbyaye nza kumubwira ngo umbwira umugabo najye bamuha amafaranga basahaye umugabo yabonye yirwa mu kabari yibagirwa ko ndaho yibaze kubyara nimugoroba ukaburara ejo ukabwira ukaburara wabyara uri kukirire umva iyo nzara inzara irandya amabera arihina inzara irandya nanga umwana naramubyaye haza kubaho umusaza waje kunyegera mbwa atariko ndashaka kumenya amakuru yawe neza ubundi iwanyu ni nabwa ntago mpaza nese wavukiye nibugesera papa wawe ewe nkavuga wabundi noneho ubona namuvugaga ntazi ngo ariho cyangwa yaramfuye nase papa nariko ine hari indirimbo bigeze kuririmba kera bari abahanzi bajyaga baririmba yarangiza gucuranga akavuga imyirondoro ye hari indirimbo yigeze kujyamo haza kuzamo umusaza waririmbaga umugabo waririmbaga aravuga ngo ngende twahagumi agiye kuvuga imyirondoro ye ahita agenda iryo jambo hagumi ntago rizamvamo umugabo wa mama uwo bambwiye ngo ni mama ahita mbwira ngo makuru ngo ngwino wumve ngo papa wawe nza niruka nje kumva papa mama bita umwuko ari guteka ubugari uwo mugore ngo ni mama ngo genda bita ngenda ariko hagumi ndabitwara noneho haza kubona kundi mugore naho ni mushiki wa wa mugabo wari utunze mama aza kumva ati nza guturuka ntujyane papa wawe ndavuga ngo hitwa ndese ntabwo mpuza amazina kandi bari baturanye noneho ati kuntu usa na papa wawe atusa na so atusa na papa wawe usa na papa wawe nkajya nandika impapuro umuntu uzabona usa nanjye nta mafaranga mfite yo kwifotoza nshyiraho ifoto najyaga nanazizana hanyabwogo na hehe hose nkajya ntaga impapuro nkagucunga nkashyira urupapuro mu gikapu cyawe mvuga byibuze nduzabona umuntu dusa baho muri ubwo buzima nyine ubwo byari byaranze noneho igihe kizakugera ku bw'uwo mwana ubona byaye we ubwo nasimbutse n'umwana wa bo sita mitwa kangaye ubwo namwita ngo ubwo ni wa gatandatu ego anariho n'umukobwa amaze kuba gakumi uwo musaza aza kumbwira ati uwo mushiki uwo mugabo yaje kumbwira ati hari papa wawe ati ngiye ndashaka kwiba nka kujyana kwa papa ati ntago ariko nzi papa wawe nzi izina rya papa rya nyina wa papa wawe ambwira izina ngo rya nyina w'uwo papa ok naryo ndaribika hagumi bika niryo zina rya nyina wa papa
none ejo bundi gose urumva nari nanakuze mfite uwo mwana umusaza ati ngiye guhateke uje mu ruhengere aho mu ruhengere nuhagera ugende ubereza ku mukecuru bitakanaka uwo niwe nyina waso kubara ko ariko bakubwiye none wowe nugera uzamubaza ibibazo uzi nawuze nahetsa ko kana karagahinja kataragira n'ibyumweru bitatu bibiri inzara yaranyishe ngenda popo hari ibintu bya biza ku mugore utariye abantu bakuru nibo babizi none ngeze mu ngenza riranyica haza umuntu umuteka mutwa ati ngiye kukugurira ibyo kurya arangyana abigeze ubwenge buragaruka nk'umunya mu gintu njyanye he niba aragiye kumfata ku mfuna we burira nibyo bamenyereye ndagaruka ngarutse mu mujyaho ngaho ubwo yarangiranye kure banteze imodoka uwo musaza adresse yari yampaye nkagera mbaririje baza kumukobwa uwo mukecuru bambwiye naho niho ndi kubaza naho umukecuru apfuye kera amaze nk'imyaka myinshi yarapfuye ndabaze ndashaka umukecuru bitasima atehe atu uwo mukecuru urakibukwa none si urukumbaza nkande ni rero ntari umuntu ambwiye ngo ni nyina wa papa tipapa yitwa nde ntabyanze none se uri umusazi atereka kujyana hari epfo kwa musaza wanjye tubaze twumve ubwo ho bajije wabajije ku mukobwa w'uwo mukecuru yego niho wahengutse yego none wamugengeze muri urwo rugo bati abantu barandya baba ya mvugo noneho baguha ibiryo inti barandoza baba ndapfuye to none se uvuye imvuye i Kigali none se uri kujya he nje kureba papa papa we zayitwa nde ntabwo mu mama we zayitwa nde eh sawa kaba musaza atahe bati ufite umushyitsi umushyitsi se wayi ati hari umukobwa avuye i Kigali ati sinzi ibiki n'ibiki ibintu nk'ibyo ngibyo atewe ati kamurebe arakongeje arandeba araje umusaza arambeshya arambwira ati ndi papa wawe ni njye so ndafata inanga aracurangaga acuranze numva injyana ishatse gusana ya yindi numvishe kera ndi umwana yego arambwira ngo nari mfite umugore ngo sinzi ngagenda afite indango musaza ati wishwe n'inzara ndi kubibona baranyondora ibyumweru bitatu ngarutse ku mugabo ngeze ku mugabo ati mugore wanjye ni indaya niwe rojinari iyo niyo ndaya bavuga ubavuye kwitisha izina ry'uyu mwana kwa kuwo musaza arambwira ati sindi bukwita izina uri umukecuru uri mukuru ahubwo uyu mwana ndamwita igisubizo yita umwana wanjye mu mwanya w'uko yakagize n'ubu uwo mwana yitwa igisubizo amazina nari mfite rimwe nahise ndikuraho shyira hirya musaza aza no kunsura i Kigali mbana n'uwo mugabo mugabo amwishushanyaho biza kuvaho umusaza aza kumpakanira ati ntabwo ndiso makuru ata ntabwo ndiso ariko ubwo muri uko kumpakanira ntahiseho biza kuncanga umugabo arananiza umugabo arananira twaryama agashaka kunyica ibintu ibyo ngibyo mbese amerera nabi cyane yakiza kugira niga ubwenge bwo kujya nahukana nkakodesha inzu nkabamo wa musaza araza kunyihakana ati ntabwo ndiso nari ndi mu buzima bubi nawe urabyumva byaje kuba ngombwa kumbana n'abana nza kuzagira inda naratandukanye n'umugabo y'umwana w'umukobwa nanone ubwo ngize abana bangahe barindwi umuntu wantenda arambwira ati nuvuga ko no gutenda nzakwica ndavuga ati ibyo ni ibintu menyereye ntabyo nzavuga umwana ndabiruhana nkagengera gutya urumva niba ubukozi bwibi bwajemo nariye ranja ubyonde kuko narera abo bana no gukodesha inzu mbese nta kintu kibi kibaho ntakoze icyo gihe icyo koze ntabwo nibye ariko ibindi bibi ndumva narabikoze kubw'umubabaro kuko uwo naberaga mu nzu yaranyishyuje ndi ku kiriri mbura amafaranga y'inzu njya kuvoma amafaranga mbona amafaranga y'inzu nza kugira ikibazo cyo gucika umugongo navuye amezi atandatu mbese muri make icyo gihe n'uwo nari gukenera icyo gihe ntiyari kunkunda kubera ukuntu nari imeze nza kugira umuntu mwumvamo ubwo nyine twapangaga akajya amfasha abana ndabafata mbajyanira se nsigara na wawundi nabyaye kwa kuntu nabonaga ngiye gupfa nari navuye kuri 60 nageze kuri 28
bana n'uwo mwana mutoya yekeza kugera umugabo afata n'ababana abana arabajugunya maze kwajugunya bana ndabafata ndabarira na wa mwana biza kunanira nikoreraga nka karaga kapu nkitura hasi umugongo waranyishe ako numufite ikibazo cy'umugongo umugongo wagendeye ko noneho aho nyiriye cya kibazo mfite abana najya gukora ubuyede nkacika umugongo natekereza cyane umutwe kandi ubusinge ntere ku musatsi ngira ikibazo cy'umutwe cyane ngira ikibazo cy'umutwe cyane eh noneho igihe kiza kugira namarira nka mamo ubundi mbere nkigira agahinda cyane nkarira umutwe warorohaga noneho umutwe uragenda urabyimba nigeze no kuba mu bitaro igihe cy'amezi nk'abiri kubera umutwe ubwo rero nza kuba yego nza kuba ngo n'uwo mwana abana ndabafata ndabafite ubwo igihe kiza kugira umugabo twari twarubatse inzu ubwo muri urwo rugamba rwose naguza kudufaranga tugura ikibanza turubaka umugabo akakuraho urujya akarugurisha nkajya kuri kuraho rugurisha agakuraho ibate nkajya kuri kuraho rugurishije nubwo buzima nyine twabanaga kugira njye kufata inkwazo yo kumureka byari byarandenze inzu rero tuza kuyigurisha ngo tujye kugura ahantu tuyigurisha tutabana amafaranga afata umuyobozi amafaranga amaze gufata umuyobozi tujya kugura ahantu tugura tumaze kugura ahantu twabanaga mvuga nari narabyaye n'undi mwana uko kumubyara byibuze niyo mbyarana n'umuntu wananteresa kanangurira n'icyoro cy'ubugari cy'abana ubuge ntabwo wundi ibintu by'amadini nari yaje yitwaje idini nasengeragamo nasengera mu badive kwaje kumfasha ngo mu by'amadini atsigirinda se nimfashanye ntabwo ari imfashanye ikintu kitwa umugore kiruha nabi ukubitiraho ubujiji wifitiye ugakubitiraho umuruho no kureba ubwana bwinshi ni wowe ufite basi wenda se bigeze hinza kurihirima kuguri mashini hinza kugira gutya none akagushushanya ntumba ze ibintu byo byo bikaza kubaho ubu byabaye ngombwa yuko nza kumererwa nabi mererwa nabi mererwa nabi igihe kiza kugera nza gusaba amafaranga ahantu bitaga kwa musenyeri ngiye gusaba amafaranga musenyeri ati ntago naguha amafaranga nta nakazi nguha uru ruzingo ufite uruhinja usa wakora iki fukame imbere yendarira reba nari mfite amabere imishumi ntureba ubu ngubu ubu navuga ko nashubijwe muri make niko nabyita nubwo ibibazo bidashira ndarira ndamufukamira ambwira ati afata amafaranga 500 aramategenda ntuzagaruke hejo ndagenda ndamubwira nti wa mwana nabonye umuntu urajye umumfasha uruhinja utaragira ukwezi ajya ngenda ngakora yo ngira amahirwe w'amakazi haba habaye ikirori ibiryo basigaje bakabima nkajya mbigaburira abana nkajya ngenda nkajya gukarata nkagera gute noneho biza kuba ngombwa ko ngera ku biro munsi y'ibiro 28 noneho nagenda nkagwa aho nguye simbasha kuhiyegura kandi ni ngombwa nkuri ibiro akabana barye umumansi yari umwe ngira inama ati fata bari abantu bajyane kwase umugabo yaraje kugurisha inzora arindagiye byarangiye ubwo yaraguri ubwo yanzu twaguze yaje kuyigurisha asiga tanze n'amafaranga n'ingero bazanyice yaragiye abana ubwo nari naramusigiye abana abana batanu nge mfite babiri cumbitse ahantu abana nge kubona mbona abana bangezeho nabaza papa ati yarafite ifaranga byinshi yagiye naramwize ndamubura niyambaza polisi by'ubusa mbese mbu umusazi nafataga umwana umwe nkamushyira mu mufuka nkashyira mu mufuka sinzi yo nari nayikuye kuko ntacyo nari kubona mbambarazamo n'agasafuriya ndakagurisha ibintu byose ndabigurisha ibintu biranshanga mbese ibintu biba bibi noneho icyo gihe nari ngeze no ku rwego rw'uko nta n'uwambwira ati mpa nguhe n'ijana nkajya ntungwa no kurira nkajya mu gihuru nkarira nkajya mu gihuru nkarira nkajya mu gihuru nkarira ibintu nk'ibyo ngibyo n'uwo nigeze kwemera namuhamagara ati nanjye byaranshanze igihe kiza kugera rero biba ngombwa ko mfata aba bana mbajyana he icyangugu nari namaze kumenya neza ko ariho saba nta babyeyi nawe agira nari naramenye ko yageze aracakarahura n'abagore bakiri bato bafite n'ababyeyi aho ngaho kwa musenyeri baramfashije udufaranga nakorerayo 700 bakampa 500 200 akayambikira baza kuntera n'inkunga nza kuganiriza umumama arambwira ati tuzantangiye iwacu cyangwa ubu tuzajyanayo nitugerayo uzamusigira abana wigarukire wa mudamu aza guca inyuma ahamagara umugabo wanjye ati umugore ageze kugutana abana urapfuye wa umuntu baramwumvishe leta ambwira ati mama mwe ugiye kugende cyangwa
ego atuzi ko umuntu kanaka yagutanze umugabo uzasanga adahari umunsi twarugenda ntagaruro nagiriyeho nagiriwe ubuntu ngira umutwe utekereza neza nagiye nk'uyu munsi twarugendeje umugore yaje ntaragezeyo ngeze nsanga umugabo ngo ari kubaka byaramucanze amafaranga yari yamaze ubwo gitumo yari kugenda mu gitondo nsanga aracyari atari yagenda naje mukina imitwe mugabo wange reka dusubirane ibintu nk'ibyo ngibyo ndangije maze kumukina imitwe ndarayo kabiri gatatu nabuze ko nsiga abana narababaye nsize abana banjye nta muryango nigize ngira nakuze mba hantu hadashotse ntaho naraye bese n'ubuti narayemo none nabana banjye ndabataye ariko nabareba nkabona ntabwo nshoboye kubarera kugukuna rimeze fata umugore bira 27 ufate kumuha abana 7 akodesha inzu nabo mugutyo naje kuva nyine ubwo naje kubafata amafaranga nari mfite ndagira njya kubahahira mu isoko shiduka natike ngiye kuyimara abana baragenda nange ndateze ndaje nje gutega ngeza aho ndi butega nsaga ati kintu yuzuye nararize uwakataga mutike ngirira impuwe banteretse mu modoka inzara agahinda umugabo twavuye naramukase nyine urumva naramukase nabo nako kubwaho ndagiye kwarana huye ashaka no kunigira mu nzira ubwo modoka iranzanye na nyabugogo narahagaze sundajyahera senda ugabana bose nabasize nsigaranye kakandi nabyaye kakandi gato kari gafite amezi 9 ameza ate afite nk'ibiro 2 nyina afite 27 umbonye wese ate wete ako mana sida yica nabi koko bise nk'uyu nguyu we kuki mana muhaye umwana ndicara mbona Kigali baye nto mbura ahantu njye hari umumama nagiyeho nari mfite amakuru ko bishobora kubavukana na wawe nyina ushobora kubavukana na wawe undi mama wanjye nsakujyayo ambonye ati za sanzi ngo sobazishyize sanzana zayi wambwiye ngo ufite abana nibari 40 nabajyana sa tatate none ubaye umuntu ntore namaze amezi 2 kuri uwo mama aranyondora ndamushima pe ndagenda ndabyibuha ubu nge nikundira ibiryo kubera ko nabayeho ntabyo mbona niba nje kugukorera bibaye byiza abanzu mpibiryo nirire nkore numara kumi ibiryo ndagukorera kubera ko imbaraga ndazifite mama ranyondura ndabyibuha ngera ku biro 70 mu mezi 2 fata ibiro 70 ati nkagushyingira abwiye neka ta abwo yata ntago rwose bishoboka ntago nashaka njye gushingira kabari urayicuruza amakara nibiraye kumanwa n'ijo curuza kabari nakoranagamo nabona umukobwa arabirengo nyirasenge n'umwana we aho yari mu mama kubwira ati genda hariya nyine korera amafaranga muri ubwo buryo hanyuma umuha amafaranga ndangije nza gutekereza ubuzima bwose nanyuzemo ibintu byanyuka myendinda nsaza tabwire nta n'inyana nakureka njye ntabyo nakora ahita nyirukana amaze kunyirukana sinzi umugiraneza hari umugiraneza wampaye tike njya mu ruhengere sinajya hahandi nari naragiye njye njya mu mujyi ngize amahirwe nsanga ariyo umugabo umwe muri baba twigeze gupanga ambera umugabo turabana kwa bya bindi by'abagore mba ngize indinda ngize inda umugabo aramufunga kuba mufunze byaramo umwana arapfa mugaba afunze umwana banga kumushyingura ubuzima burancanga nza kurindagira abo mfuri abo ngize gute cyo koze yari yaramfashe neza pe yego bamukatira umwaka uhe wowe si giye abana wowe kwase ko na twa tumaze giye kinini cyane tutana abana nera musigiye abana nakubwiye ko nera nabyaye nundi mwana naratandukanye nawe twe twarashwanye yabagi cyangwa kugende ikigali ngize ngo cyaje basubiye cyangwa ngo mwari mugiye muri ntabwo twari kubana kirazira ngiye nahise ngaruka kigali yari yaraguhemukiye nageze higiro bene wabo ati ubundi se ubuye umwana nuwawe wisa nuwawe batangiye kujogora abana ngo sabana none nari mfite umwana nari mpesa ati uwe rwose sinzi none n'ubwoko bwa rubuye wa kanjyana umwana w'abandi ubwo nuko nyine nagarutse Kigali
naje rero uwo mama amaze kunyirukana na bikigari naje kujya mu ruhengeri impurira n'uwo mugabo n'inshuti yanjye abona nawe ngiye mba neza buri umuntu agukunda kwera kusa neza yusa nabi nawe agukunda ubwo abarankunze cyokose ngira amahirwe aho mama nayo nacumbitseho mama nayo yandambiwe uwo mugabo ahita nkodesha inzu turabana akintere ndababara mufunze bamukatira umwaka zakubyara mu mwana arapfa afunze none umwana baga kumushyingura ngo bisaba ngo nzamujyane Kigali hari Kigali mfite aho mujyana ndavuga nimara ko ubwo nari nazakaye kwa gutekereza cyane wa mutwe wanje bibaye bibimbagiye muri koma njya muri bomboni naje kuzanza mukavuga ngo uwo mwana ndamujyana muri polisi mutema nuko navugaga ubwo baje kukubwira ahantu akodeshaga umwana baramufata baramushyingura nza kuva mu rugo umva mu bitaro njya mu kazu nabagamo baza kuza kumfata ngo umwana ngo ndango nayikuyemo mbereka ibyangombwa mbonye biri byari ibintu birebire mpita niyimukira tanigira handi hano ntanjya kwinjira muri aka wa mugabo bamufunguye ntabwire igi wawe ntago nshaka kuzongera kubyara mbabarira ati basi wende ni oya tarata kose dushkwana mita mushakira tike bubina bwiza itata a iwabo hari gitaramo atashye tsigaraho n'umwana wanje nza kuhava oya ubwo telefone sindayishyiraho kujya abana batazampamagara kwa ko hari simuka dinari mfite giye tugurisha nari naguzaga telefone nkishyiraho telefone umuhungu wanjye mukuru arampamagara ngo mama ngo baravuze ngo arapfuye ngo ibikindi bya mindu kumusazi abana nundarira niba ntekereza ubuzima barimo nese ngurisha utuntu twanjye mpita neganze Kigali ndazanza ko ahantu nabaganye n'icyo gihe aho hantu nabaga mpageze ndahaba nkajya nkora ubuyede ibintu byose nta bintu ntakoze nuriraga n'izo nkasigaye amarangi no hejuru y'inzu biriya bita turi narabisigaga tuva mu caketi kinza n'abana banjye nza n'abana banjye icyo gihe nakoze ibidakorwa nabwo kugira ngo mbone uburyo nza n'abana banjye nazanye umwana wanjye mukuru anzaniye uyu mwana ako gakobwa ko nakubwiye ka gatandatu nararise nanubiye mbitekereje niyo murebye ndarira mbasabe mbabaze ku manywa na nijoro abana banjye kwa ko icyo gihe barababaye ko ntahandi hantu nari kubashyira ntakuri nari kubigenza muvuga ngo nanjye nta nari mfite njya niba yebaba we nari mfite agahinda ku buryo nari mfite agahinda ku buryo nabitekereza nkarira abana mbazanye abantu bati uyu mwana ntiyaba uyu mwana azapfa ati bo hari n'umudamu wa n'inshuti yanjye avuye kuzana abana munyuje ati ehe ati hehe ati yebaba we ati si uyu ni umwana ati ni inyende se ati wa muca umutwe asigara ari mwiza inshuti kuko uwo mwana yari ameze bana ndafuta ndabondora amaze kubondora uwo mukuru mpita muhahira ibintu ntaha subirayo unyohereze bari abato nibamara kuvayo bose nawe uzagaruka durahomba naha umwana aragenda akajya anyoherereza abana akajya anyoherereza abana anyoherereza abana abana amaze kuvayo bose ansabye tike ndayimwimene kubera ko uri umuhungu ushaka tike ajya gushaka akazi ko mu rugo ashaka tike ariko ubwo mu buzima nari ndimo buhita buhinduka nari maze kwiyakira ndumva mugenda nsigaye naninywera inzoga nkagenda nkimara kabyeri nkirira akabenzi nimereye neza mbese ndavuga ibi byose ntacyo byamara abana banjye bariho nabi mbishyira hasi kubw'abana bivamo kubw'abana n'uwo mugabo amaze kumwanga nanze abagabo kubera abana umugabo umbwiye ngo tubarindire waya mfite abana undi mama w'abana barindwi urumva wamfashe igisa gutyo abana baza kuza abana ndabarera kwara nabo ndabarera abana ndabarera bigoye nza kujya mu kirukure njya gusenga biracika nza kujya mu bitaro nanone biranga mfatwa no kujya ndwaza abantu ariko inama nabagira gira neza inezo yasaga imbere ubu uzagirira neza ntagari uzakwishyura mubyumve neza umuntu uzagirira neza ntagari uzayikwishyura nge nagize gutya mfatwa n'ibintu byo kurwaza abantu gusabana n'abantu nza kurwaza abantu abo bantu naje kurwaza ya mana bariho isa nk'aho inyuza muri abo bantu ngwaza umumama za kurwara igihe kinini umuntu arapfa sikakana ziko ndi umukene mbere yo gupfa ati uzamarira iki umwana wanjye nkabwira nawe urabizi ko n'abanjye baburara nza kurwaza uwo mumama famiye yasize abariyo inkurikirana
noneho mu kwakunkurikirana sinzi ukuntu haje gucama akantu gatonda babura mura nicyo bituzima noneho mura n'ubuzima ushomangira bwa bundi ndababara ndahangayika abanyurukanye mu nzu ejo ndahaye ejo ndahaye ibintu bimbana bibintu bimbana ibintu bimbana bibi haza kuza noneho te na umugabo aranyinjira kuwe muri bya bibazo ati nge nzagutunga n'iki byose abanteyenda oya kandi narayigeze niba ari yacu mugose ni akangabanza yacu ntago ture ibyo tubireke turekane nabyo naje kugirira umugabo ati nzajya gukodeshereza arankodeshereza mfite inda mfite babana nza kubyara mu mwana udakuze ameza arindwi umuhungu umugabo akajya amfasha umugabo akamfasha igihe kiragera umukobwa wanjye yari yaragiye ngo mbaze hano gushaka akazi ko mu rugo biranga bamutera inda araza ati ndatwite umugabo ati abantu bambwiye ngo uzayamana n'abuzukuru umugabo yanga kunyishyura inzarana umukobwa wanjye aza kubyara akamuga nagurishije imyenda ngiyewe n'ikariso ndayigurisha ngurisha imyenda n'isano ndayigurisha mwana ndamuvuza nsubira kuri bwa buzima bushaka aho mpinga ngo mvuze wa mwana kandi nene narabyaye kare kamaze kwigira hejuru rwose kamaze gukura mwana ndamuvuza twahamagara sati nge simbi ari bimuga mwana ndamuvuza mwana mama amaze gusa nkaho yoroheye rwose ejo bundi wa sinzi ukuntu naje gushiduka zidukaba abantu narwarije umuntu bampamagaye sinzi uwo bakwete ino nomero nzagusura uwo mama ngiye kumusura mbona ati se bimeze bite ati ma ese wari waragiye ibintu nk'ibyakagiye aramfasha bishoboka nari mfite abana nta mwana wigaga ese kashoze karigenera kadate kajyane ku ishuri nimbona ubushobozi nzajya ngufasha kige gatangiza uwa mbere kubw'uwo mama uwumukurikira nawe ntiyigaga yari mu kazi ko mu rugo ese wari atera kadate basi nawe mume nimbona ubushobozi nzagufasha ubwo wa wundi nawe ageze igihe cyo kwiga umwe nabyaye simpamagaye si n'umwana ageze ati nabushombe yiganye na kirere rekana nawe azaba yiga wana harya nagurishije iki hari umuntu wari wampaye ikanzu nziza nakundaga ndayigurisha ntangiza wa mwana ubu mwana ageze mu wa gatatu uwo wanjye mutoya wa mwana wa mama yatangije ubu ari mu wa gatanu primaire afite imyaka ingahe 15 urumva ari mukuru atinze kwiga wa wundi bakurikirana ubu yagiye mu wa mbere na yine mbifashijwemo nande na wa mama bivuze ngo kugira neza uwo nene nagire neza nafashije nabashije gufasha umurwaje yarigendeye yarapfuye bagenzi sembigenze na ndumva ntacyo navuga basigira neza utiteye ku bintu wahuye nabyo utiteye ku biki nibi biwakora byose imana ibikurindiramo kugeza ubu nari umuntu wari ugishima imana nta ndwara idakira nakuye mu byo nagiye njyamo ariko muri make nsa nk'ufite ubumuga kwako nk'ubu ibi bintu byose mbashije kuvuga n'umutwe ntabwo ndi bukiri ubisaba nze kunywa ibinini by'umutwe ibintu byose mbashije kuvuga bigaruye wa mugongo mbese ubuzima bukugeza mu kintu utakagezemo iyo ubayeho nabi biba ari bibi ubu ndashima imana ko nabara ko nduhutse aho mbere mu isilamu kazi nta nubwo ndamaramo imyaka ibiri hari umumama wari inshuti yanjye wari indushye twarakundanaga cyane akajyambwira ati cyama abakobwa basi bakazashaka abasilamu ati cyangwa nawe umugabo umwe wenda cyangwa babiri usigaje gushaka ukazishakira umusilamu yawe ugize icyo akumara yakumarira ati abasilamu bubaha imana umusilamu aratetesha mbwira njye nta mugabo wantetesha nta n'uwo nabona njyewe naremwe ko umugabo atantetesha kwa ko umugabo wanjye arambwira agati nta mugabo wabona n'uwakujyaho ntiyakugarukaho papa w'abana mukuru kwa ngo twigeze no gusezerana mu rukiko ubu ndi umugore usezerana ntabwo nigeze naka ubutane mungu wese twa ehehe uwo mwana dufitanye w'imyaka 18 yari afite umwaka ubu uri na yine yari afite umwaka mva kuri uwo mugabo na n'ubu ntabwo turakubutana
kubera ko ndi wa muntu wihebye ndakubutane se ubundi ko nta mugabo nzashaka nuwaza ni nkaba bose baza kuntera imiru nta mugabo nzashaka nta nabana nyeneye niyo yabari wa mwana uzangirira kamaro ubanza ntakwemera kanajya mu bibaye ngombwa ubwo rero wa mama yaje gupfa yaranganirizaga ninda mukamfuye nzabaho gute abana banje nafite abana babiri nzabaho gute abana banje umudamu barapfuye ndababara nambaraga imyenda igize haruguru amavi nturebe ngo nambaye ariko ntago niyambitse gutya nonaha ndumusiramu kazi ninjiye idini nta wumbwirije ngo ino winjire ninjiye idini kubwo ibyo nabonye udamu yari umusiramu umugabo we ataba mu Rwanda noneho umudamu apfuye umuntu ushite aramamagara atekana ka yapfuye mpitanjyayo nari meze nk'umusazi musatse zari injwiri nari meze nk'umusazi nari umuzungu zene nazo narazunguzaga mpitanjyayo ngezo nsanga umurambo babujyanye bajyaga bambwira ngo abasiramu ngo iyo bapfuye barababaga bintu bagiye kumubaga ntamubonye nafashe moto nafite igihumbi fata moto ngeraho bamutunganirije yamara imfasha ngeraho batabikoze cyangwa numva shehe aravuze ati umuntu udafite ubwoba niyinjire arebe hari abantu be abantu cyane cyane nkamwe babarokora bakirisito muvuga ko ngo bababaga ni shempa bara ninjire ninjire ariko mudama yari inshuti yanjye wa basi bamubage namubonye ko hajya gatuganira turira ibyo nakoze nkabimubwira ibyo yakoze akabimbwira ninjiye mudamu ntago bamubaze nabonye uburyo bamuteguye ntibamubaze pe ubwo nasotsemo agahinda kagabanutseho ubwo nasotse bamurangije neza bati ntago bajya gushyingurana ntacyo noneho umutima uhita umbwira ngo kuba ntago siko batamubaze mu kujya kumushyingura baravuga ati twebwe ntago dushyingura mu isanduku twebwe dufite uko dushyingura si ngombwa mu isanduku baza ariko umutima ukamata ngo ibere umusiramu uyu mudamu yasabaga iherezo ryiza nubwo asize abana ariko ndabona idini ya isilamu ariyo dini umudamu ye baba we ndabwira ishe natankora umusilamu nzareba ahandi hantu njya cyangwa mpite nikubita hasi mpite mpfa natanguranwe no kwirukanka kuri shehe ngo wangize umusilamu ariko wambare nkaba umusilamu wankoze umusilamu shehe yareba hirya nkamukurura mwihambiraho cyane ndashaka kuba umusilamu ati se bite noneho hari yagize ngo ndi umusazi cyangwa se ati umugore utabirya aramwisha ntabwo nigeze ngo utabi navuka oya ntabwo narinyweye cyangwa inzoga nazinyweyeho gake aturusha kuba umusilamu kubera iki ndabimutekerereje ati nibyo ngaho uba umusilamu aba antoje shahadu niko babyita nkimara kuba umusilamu nari nsigaye njya kwambara nkakurura imyenda nkagira gutya ndamuhamagara none se ko wambwiye ngo uko nkoze ngo ndi umusilamu ndakomeza nambara ubusa hari umupapa ngo yabwiye ngo ngurire ikanzu naje kujya ku musigiti bampa ikanzu nambara none numva nibwo mbaye n'umubyeyi n'undebye akabona ndakuze ariko umuntu ufite abana ijana ufite abasore n'inkumi ntiyambika ubusa numva kwambara ubusa ni ibintu bimwe numva mbivuyeho ariko ikintu nshima cyane nakwinjira mu busilamu naba umuyisilamu narabohotse yego narabohotse mu mutima nari naranze kubabarira umugabo wanjye naravuga ngo sinamubabarira ibi ngo abarokore barahanura barambwira ngo babarira umugabo natekereza ibintu natumyanyuramo abamfashe ku ngufu kubw'akazi abankoreye ibiki n'ibiki ibintu nk'ibyo byose nabyuka nkavuga nkumva ahubwo mubonye namwica ariko ninjiye idini ngirirwa ubuntu nari umuzungu zayi nubwo karakazi gasuzuguritse ariko nabonaga umwanya wo kwiga nkagira ikibazo cya wa mutwe utuma ntafata kandi nkagirana kamere mfite yo guhora nkandamizwa niba ngiye kwiga umuntu akanshyiramo ngo ngo ibintu wabimenye byahita ngo binyereka ngo uyu nawe ugiye gukandamiza nk'abandi ba kera ibyo yari kunyisha nkavaho nabyibagiwe ariko nkumva nshaka kwiga icyarabu nkumva sinzakimenya nkajya nkunda kwiga najyaga kwiga cyane muri ibyo bihe narize cyane ndiga cyane n'utwo nzi yuko nize buri munsi kwajyaga gutsi tugira amahirwe y'igisibo gikayitangira nkajya njyaho buri munsi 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 noneho numva binteye kubohoka bintera kubohoka numva ndabutse ntangira kujya gufata telefone nkahamagara se w'abana noneho umuhungu wanjye umwaka kabiri aravuga ati icyama nk'ubu nkabona muri kumwe mwarasubira nkabwiye ntere hari ibara ritabera imbwa nkunda akantu ko uvuga ngo rekana nabyo kubona nagiye mbikura muri ibyo byabanza bini iki rekana nabo rekana cyangwa se ibintu nk'ibyo ngo oyase
yabinga ahita ntaruka nkahunga ariko bwa buyisiramu ninjemo kwa gusenga gatano nkagenda najya kuma najya kugogona nta musare mfite nukurambura gatenge cyangwa se gatambara najya ku musare najya gusenga sindamenye cyarabu neza ariko ndasenga nzi ko Imana yumva byose none ngewe nashiragaho nakarusha vuge nti niba ko Imana abasiramu niba ari Imana koko ndebe kizansubiza kunsubiza kwa mbere yarambohoye fata amafaranga ndatega nabana tujya gusura si cyangugo icyo kintu ni ikintu nshima Imana by'umwihariko nkuko nari nkibyita y'abayisiramu yarambohoye narabohotse nari umunyamahane wa mama we kubwo ubuzima nanyuze mu nge nta muntu njye ntinya nshima Imana mbere ngo nanavuga ngo ni Imana sinyitinya kwa ko nari meze nk'ikihebe ariko ubu ntinya ala ntinya Imana nibi binatandukira kubwo ubuzima bubi ndimo njya ku musare ngo Mana mbabarira ndi makurata wawo ndi waruze ubu ndi Sumaya sinkiri makurata ndi Sumaya urumva ndi Sumaya Mana mbabarira ndi Sumaya ya Mana abayisilamu yambohoye igatuma njya kureba uriya mugabo mbohora no kubindi ntabwo nkigira amahane kwa ko nabo nari nturanye nabo kwari byari ngombwa yuko nugira ikibazo tugirana ndagusanga iwawe ariko burya nisiko nayo gukubita nibura umupolisi ugiye kumfata ndi kuzunguza ibyiza ndagufata mu izosi kwa ko baye byiza wamfunga kwa ko n'ubundi ndafunze nuko nari imeze nta muntu ampanaga wambwira ngo makuru atari kibi urabimpana se ni iki cyumpa iki bisimbura mfite abana bakeneye kurya fata nawe abana bangana batyo uri gukode nkubo urabona mbo ntabwo nzi imyaka mfite hari umukobwa twasenganaga yampitiyemo ngo navutse kuri Noheli ubu nkura anniversaire kuri Noheli ariko harya ubwo niyo imyaka ingahe ntabwo mbizi n'icyo nyawe ufatiranga muntu naravuze ngo navutse 7 kare ndababishyana nawe namukuru wa mama kae nawe nzi nawe ntabwo nigeze mpura nawe ubwo rero bafata 94 bagakuba harya ubwo singe ugira 50 74 ubwo rero baravuze ko wavutse muri 74 reka turebe ndebera ndabona ufite 49 ubwo rero ubwo nyine tugereranyije ko kuko wavutse muri 74 ubwo nyine ngiye na niba ryo nihabwo reka tubaze ibyo dufata yego nibyo nyine ubwo nicyo gihe nihaye muri make ubwo nari ibyaye ubwo rero ejo bundi umwana ambaza ati ariko mama mbabare ngiye kukubaza akabazo ariko se koko ntababyogira ndavuga ntabo none se uri mama uzi ko mba ngira ngo hari igihe uzatubwira ngo mama wanyu yarapfuye ndabarera nuyise kuva nakubona sinjya mbona uhinduka reba ukuntu papa yatwangaje akatwanga wowe uradukunda no gupfa kwa ko iyo ufite utwana twinshi gutyo ibiryo bibe bicyo urateka ukabaha bakarya ukabarebera kandi ari wowe ujya kubahahira mwana arabimbajije ndarira ndaje ndamubwira ndi mama wanyu ubu ufite imyaka ingahe ubu mu rugo birirwa bafite telefone bateranya reka tubare ko byagenda kose mama ashobora kuba afite 39 abandi 45 abandi 40 nibyo bahoramo ariko hari umukobwa rwose twasenganaga icyo gihe ndumurokore yamitemo ko ngo navutse kuri Noheli ubwo rero mu rugo kuvuka kuri iyo Noheli nuko twabipanze bise ubwo nibwo anniversaire iba ariko ikijyanye n'abayisilamu nibyo twari turiho ngiye maze kuba umuyisilamu narabohotse hari mugenzi wanjye turi kumwe kare hari akantu kagiyemo ntarabyuka nanga kukareka ndakumva neza ndakumva Imana mfashe nayo nagafashe sindamenya neza telefone mfite kamfashije kakagendanye n'abayisilamu hari umushiha uri kwigisha ibintu bijyanye n'abayisilamu n'ukuntu bavuga ngo abayisilamu bakandamiza abagore n'ukuntu bavuga ngo abayisilamu ntibubaha abagore ibintu nk'ibyo kamfashije ni ukuvuga ngo njyewe aho ngereye mu idini ya isilamu ibyo nakoraga cya gihe ubu ntabwo napfa kubikora bo sinigize umwere cyane ndi umuntu nanabikora ariko ntabwo byagera kuri wa rugero urumva ntabwo byagera kuri wa rugero niba hari agakundi nari mfite nagenda aho tugiye kurya izo ngurube tukajya mu bubari nkaba nakwicara mu kabari nkavuga ibyo nishakiye niyambitse n'ubusa ubu ntabwo wanjya niwo ngurira akabenzi bayidawe
ariko burya nta nubwo wanapfa kunshigura gutya ngo uranjyanye cyose bya bari ibiki nduba imana mbere ya byose ubaha ni dini ubundimo nagiriwe n'ubu ntabana banje binjiye dini hasigaye umwe abana nabo n'abayisilamu gusa by'umwihariko nubwo nabohotse kujya gusura umugabo ndacyafite inzitizi urabona ndu mama fata shamburete uyibemo nabana bo batatu bakuru bavuyemo wa mukobwa waje kubyara kamuga yaje gusanga umugabo we ubu barasubiranye abivugande umuhungu wanjye mukuru nawe yaragiye nagira ubuntu noneho yabonye perime umukurikira yikora akazi imodoka yego umukurikira yigire mu kazi ko mu rugo yugurira igare ubu nawe yarashatse arukwe ubwo nuvuga ngo mfite abana bangahe mu bana umunane hagiye batatu gusa batanu mu bana batanu rero mfite ndi umu mama fata abana batanu urarane nabo ahantu nko kuburira bumwe niko murara noneho fata ibihe by'ukwezi by'umubyeyi ungana nanjye naba bakobwa baraho ngaho wenda na musaza wabona waraho ngaho hari igihe njya nica vuga ngo ese mana byashoboka ko nagira basi icyumba cyanjye mbo nabanje kujya nsenga nsaba imana inzu nkavuga nti ikintu cyanshimisha mana ubu nibyo mba ndiho ku musare uzama inzu basi numva ko umuntu naba mu nzu basi nkagira icyumba cyanjye mvuga ngo reka ninjire niyambure nambare uratika rishora akana gato akakaza mama ngo dongo doya kayiswe hari njye ashono kwizana ngo nagira ubuntu hari umumama imana muhumugisha yanyiherere idori nini nditambikamo ubwo twagize icyumba ye ako ni ikibazo noneho muri abo bana batoya mfite urumva nta bana bize ngira ntabo bo wa gatatu primeri wa gatanu primeri mu bana banjye bose ko ari umunani umwe ni urangije wa gatandatu ndashima cyane uraho mama wabimfashijemo yanciriye umuzimu mu bana kabisa byibuze umwe azige ariko n'abari inyuma ye imana ishobora kuzamfasha ubwo nyine wo nguwo inyuma ye hari babiri uwo urimo wa gatanu n'urimo wa gatatu yego undi mu wa gatanu primeri undi ari mu wa mbere na yine ubwo rero hari igihe mba nicaye gutya noneho ndi kubona ndi gusubira muri ka gahinda no kubona ngana gutya ndicara mama ejo tuzarya njye niba tuzarya sinzajya kwiga ni uwo mwana mutoya undi nwese mama bike yashize mama inkweto zashaje mama iniforume yanjye yacitse mama noneho najya kumva ngo umutwe uramfashe niba ndi hanze akabigiye ni kubisasi bakaza kunkuraho nari ndi noneho ubushize nagize ikibazo cya mituweli ngira ikibazo cyo gutanga mituweli ikibazo kimbana ikibazo umukobwa wanjye bararembye turiranje dutanga mituweli ubu turi umuryango ufite mituweli muri make ariko ubwo imana yaje kumpa ubwenge irarankangura igihe abagabo bahereye bandushya uyu mugabo tubyaranye uyu mwana ko afite urugo uyu mwana agomba kujya ku cyiciro cye mbimusabye aranga urumva sinzi ukuntu naje kubibaradinga muhinduriza icyiciro yari arimo ndakimuhinduriza umwana amushyira ku cyiciro cye ubwo wambaza ngo wanyuze hese utarize ntabwo nanjye mbise njyewe nahinduye icyiciro cyase naragenda gihinduza n'umwana mushyira ku cyiciro habanza se hagakurikiraho umwana abandi baza nyuma bagiye kwishyura mituweli basanga umwana ariwe arampamagara ati ni ibiki wakoze ndamubwira uko ubizi ndi hari ubwo ndi n'umunyabuzima mbese ndabizi ubwo n'imana yamwanditse ubuse mbigire ubu mwana aba ku cyiciro cya se narababaye kuva navuka ye mana warakoze warandinze nta bintu wenda banyanduje ariko banyanduje ikiruta icyo bari kunyanduza kubera ko igihe cyose iyo ntekereje neza nkatekereza mbona imana yarandemye ko nta mugabo wankunda ari uwo kunyangiza uwo ari we wese niba umugabo arifuza kuza akagutera inda kandi ntagufashe kurera baragutangiye uri munsi y'imyaka icumi niko nabyita urukundo senda rugira ngejeje 50 ese ni nk'igiki cyakorwa kugira ngo nizere ngo uyu muntu arankunda agahinda mfite ni ukuntu najyaga mbiganiriza n'abana banjye baraba abakobwa batatu mfite mu rugo basigaye mu rugo nkaba numva nabo biba bishaka kubajyamo ati abagabo ndetse inkundi ubu nasubiye inyuma ndi kubigisha ibindi bintu ndabwira oya tubigarukeho
mugomba gushaka kandi mugaje musenga Imana ikabaha urugo ruzima ntimuzashake nka nyoko kandi mujya kubyara muzabyare bake gusangiye bo simvuga ngo nabyabana benshi kwako nifuzaga abana 20 abana 10 babahungu 10 abakobwa ari hamdurira ndashima Imana cyane ko yampaye abahungu 4 n'abakobwa 4 Imana yararebye ibona bo 20 tazabama impumu 8 ariko baringaniye bangana nta kuvuga ngo uyu mpuyu se ngwigira gutya ubwo rero ndashima Imana kubwa abo bana ariko nkana nkanavuga ngo Imana izamfashe mbona naraba urumva bakuze se eh karagafite 8 agatoya agafite 8 wakurikira afite 15 undi 18 undi 20 22 urumva nyina yagendaga mbyara se nari ipondeze nari gikize hari umugiti fiyeza kumbwira ngo shangura ipondeze pe ya nabanyuze ngo pondeze eh fitabakobwa eh fitabakobwa b'inkumi abana banje barakuze ariko muri uko gukura kwabo bakuze mpangayitse kandi ndacyahangayitse ntago ndi umuma mujye ujya mu isoko ndagurira abana imyenda ubwo bwenge se ndabufite ubwo ndira ufite ubwo ndafite ubwo bushobozi bwo kujya kubigura nibyo nari nshatse kuvuga nzi ubwo bushobozi mu rugo nk'inkweto zo gukorana dushobora gukorana umuguru umwe turi batandatu ntane sibwo waba none nayo kwishyura inzu ukabura nayo yabuze ubwo muzoza kuburi gukora iki gituma mugari basha gutunga abo bana mu minsi ishize narazungushe baramfata baramfunga banjye na kwa kavuga baranyogosha hari icyo bita igipara bangira igipara naratashye icyo kintu mvuga ngo ubisilamu bwara karambohoye ntashye umu wa mu mama umwe wajyaga mfasha ambwa ati nkugira inama ntuzasubira muri gare reka rera bimbwire mbere ntari umusilamu nana mutuka ariko harabimbwiye najya nsenga Imana ikanyemeza ko ntagomba gusubira kuzunguza kwako urafunga ukagenda ukabaho n'abahuri noneho nkanjye ubu bosize abana ari ngira kubahahira biba karusho pe ntanu nibyo ndiye nta kuburya navuye ahubwo nararwaye munda kuburyo namazi nyanwaga nkaruka ubwo rero ubu ngubu ikintu ndi gukora urambaje ngo uri gukora iki ndumva mutera ibiraka n'ubu ngubu maze hafi cy'umwe ntari mu rugo ndi umugabo wagiye muri misiyo nasohokeye urugo nagiye gukora ibiraka ubwo ibiraka nkora ntabwo nize murabizi iyo umuntu ampamagaye ati ngwino mfite amatafari ya kotera ibyo bita gukotera njyayo iyo umuntu ambwiye ati amakaro ndafite ya kotera njyayo iyo umuntu ambwiye ati ngwino mfurire njyayo nubwo amaboko atangiye kunanirwa kubera amaserumu y'icyo gihe ndwara mba mu bitaro ntunzwe n'amaserumu gusa mbo gukora amasuku mu rugo ibintu nibyo nkakora ntaha gutyo n'ubu ngubu rwose rimaze nk'icyumweru ntari mu rugo ubwo nyine nsiga abana nkajya mbwira Imana nkahamagara Imana nkavuga ngo Mana reba bari abana nasize nahagurutse mu rugo uti bimeze bite mfite ikibazo cy'amafaranga y'inzu ku buryo byageze aho nsenga Imana icecekesha nyirinzu nge nabwiye nyirinzu ngo mfashe umwana wanjye yaragiye kumfana navuye aho ngaho kwa kavuga umwana yenda kumfana nundi ararwara hakubitira ibyo by'abanyeshuri nta makayi nta biki mbese ibintu birankomerana mbura amafaranga y'inzu yewe ese ameza ne ntagiye gushira ariko uko mpfukamye mbwira Imana ndavuga ngo Mana uzi ko ntay'ubukode mfite mbabarira telefone yura muhungu nomero nibuze kuramo nago mbizi ibyo ubukode bubyigijije yo ubwo niko mba mvuga ndi gusenga ni ukuri Imana icecekesha yacecekesheje nyirinzu ntago yayimpaye nta nubwo yanansoneye ahubwo buri Imana avuze iti genda uhige ushakisha ibiraka umwishyure ataguhamagaye niba umwana yaburaye umwana akabwirirwa umwana akajya kwiga yambaye uniform icetse ku kibuno ndabona yo nka nyirinzu ese ni ntayamuha ndabaye si ibintu bibiri umwana arashonje ari kujyanwa ikabutura icitse ku ishuri turi mu mujyi wa Kigali hari ubuyobozi nigeze kujya gusarana ntabwiye ni njye none ndapfuye numva ngo ubuyobozi burafasha ati tubwira iwanyu tukujyaneyo ntuhamenye ningira nzagufasha nanjye ntaho nzi bambaza batana bahamagara bati ntitumuze nabo birabayobera kuko ntaho mfite njye abantu bajya bavuga ngo Kigali yabonaniye bagatangiye ntaho mfite ntaho ahantu mbasha gutaha mfite ni ku musare mbwira Imana ngo Mana abe ari wowe uzampa iherezo
nizeye neza yuko Imana ndi gusenga muri iyi minsi izashyira iherezo ryiza ubu rero nibiraka nkora yaba ari ukumesa yaba gukora amasuku ahantu ubuyede bwo ntago nyibasha kwikorera ikibazo cy'umutwe ntago nyibasha kwikorera ku buryo nakwikorera ibintu birenze ibiro bitanu nibiraka nyine nkora kuri biraka nkafura nagira amahirwe nkabona ku kawunga nkabona umuceri iyo twabonye ifiriti dushima Imana urumva navuye mu kiraka ngura abantu umunsi bonarya ndavuga ati nta kindi burani ifiriti ubwo twakise twabaye kwa ministri byarangiye twebwe iyo mu rugo iyo mfite ibyo kurya kumanwa na nijoro mba meze nka ministri wizeye miliyoni 20 kuri konti ye ibyo kurya kumanwa na nijoro kwa ko mbere nyiri umurokore nasomaga muri bibira ngo ntuzasaba ibyejo kwa kejo sahacu nubu rero nubwo ndi umwisilamu ndabizi neza yuko ubu nanone handi hano nahita mpfa sibyo isaha ku isaha dushobora gupfa niba ubonye icyo urubuga hari abantu basigaye bakunda kumbaza ese nirihe bangukoresha ese kungana n'abakobwa bawe ese nibihe biryo ryo bituma udasaza ngiye ntago ari ibiryo ndya ahubwo nzi yuko uyu munsi kuba ndiho saa munani saa cyenda wenda ntabwo ndaba ndiho niba mbonye ibyo kurya ngaburira abana ku manywa na nijoro yewe vati mana no abana banjye tukajyaho mbere bwo turi abarokore twararirimbaga tukanabigena ubu noneho nta kindi dukora turavuga ngo mana ari hamdulillah biraramye ntacyo utadukoreye mu minsi ishize nari mfite ikibazo cy'icyo kuryamaho noneho urugamba nari mfite rwari urwo uzi ngo uri umubyeyi ugarame ku itapi ni itapi harya igishitingi kimwe urabona cya kintu cy'ikiborodire bashyiramo amazi urabona urushashe sinzahajya nagikuye sinzabona gikuye akaba ari cyo uryamaho uri umubyeyi ufite ikibazo cy'uwo mugongo ese harya abo bana kirabakwira reka da ndangije ibyo by'ibiraka ngendamo Imana iza kumfasha mbona umumama umumama arambwira ati waje nkaguha akazi ukajya nkorera mu rugo ariko nza kukareka kubwo umugongo nari mfite n'ikibazo gikomeye cyane mfite numvaga kamvuna cyane kurushaho kandi nkabona uwo mama arankunda kandi nanjye ndamukunda nari ndavuga ni byiza reka nse nk'umukatira gake kubwo ubuzima bwanjye ndabona ko ninkagumamo nta kubaho mfite ibiraka iyo nagiye nkavunika mfata iminsi yo kuryama nkaruhuka namara kuruhuka nkasubira muri bya biraka nta bumuga mfite nta bundi bumuga mfite ariko njye namugaye kare kuko iyo ntekereje cyane nshika umugongo iyo bibaye ngombwa mu rugo ibibazo bibanyije nangira umutwe ku buryo ntabasha guhaguruka n'abana bakampagurutsa bakaba bandandata makanyana kuri toilette ubwo rero nuko bimeze ubuzima bwanjye ndimo nubwo nibera muri chambrette n'abana banjye iyo tubonye turya okay na mashimwe iyo tubibuze turakinga mu minsi ishize umuhungu wanjye yigeze kumbwira ati ngiye kuguha amafaranga ucuruze wabonye pe ngiye kugu nyine nta kazi yari afite ntahantu yari yabonye akazi ati ngiye kuguha amafaranga ucuruze yego ndangije navuga se bana banjye reka mbabwire ndabona ndi kuzunguza mwarise tukagura radio natwe tukajya ducura yari yampaye 30,000 kuri telefone nubwo mesaje nari nanze kuyisiba ahubwo baramfunze umudamu nahaye telefone ngo yinjyane mu rugo arayigurisha arayindya nyine simukadi ndayibona mfata aya mafaranga nyagura mpuri mbo kubwo ibibazo nahuye nabyo abanyarwanda kera bajyaga baca umugani ngo imfizi ibyaruka ibyagiye urumva kandi ngo arose nabi burinda buke nabonaga bitagenda neza mu bana banjye kuko urwego nari ngezeho ntabwo urwo rwego rukomeza guhangayika abana bamaze gukura ariko kuko haba harimo za karande zo kwa papa wawe nabonaga batamfasha bikwiye yego noneho mbonye mpaye ayo mafaranga numva birandenze biranantungura birashoboka ko afashe ariko hari iki cyumweru nsenze neza ndava ninjye gucuruza bashobora kuzahomba simbyibuke cyangwa bakanamfunga nzize n'aya mafaranga kangure muri radio nyitereka dushobora no kuburara gatanu iri radio iteretse mu nzu ndavuga ngo byibura ng'iki kintu mbonye ku bana banjye mbonye radio bajyaga najyaga ntanga 500 y'umuriro ku bantu dufatanije kugura umuriro mu rugo baturagura umuriro rero noneho nawe duraguza mpuri ntacyo nange icyo gihumbi imana zagikima ni njyewe bahata ngo tuzamuzane tugure niyo ntawe mfite uwo munsi sinzahana imana yakura abana bajya bwa mushyire indirimbo muririmbe umuhungu wa kabiri nabwo uri amafurashi cyangwa nzajya kuyashakisha abampaye furashi tugacuruza
none rero u Rwanda rwacu ni rwiza ha ejo haje iterambere ngo ryo gufata telefone za make make banagiye mfashe tacha ariko eh nzakwandikira kuri WhatsApp fata tacha unaje mfite telefone nishyura buri kwezi nayo ikintu nyishyura iyi tari kigeze gusa nabikubwira ngo kuva nayo ifata ubwa mbere barayifunze nda hehe ndavuga nkabo ya mana nawe rwose ntago byakunda uwo munsi sinzi ukuntu byagenze amafaranga araboneka barayifungura barongera bayifungaho mu nka saa 9 saa 12 yarifunguwe ubwo se wavuga ngo nibiki nange nateye imbere noneho ndi gukoresha tace ako nubwo ibyo byose nabyo twashimira ubuyobozi bwiza eh ubuyobozi bwacu ni bwiza ntabwo nari nzi ko ngewe Sumaya nafata tace yanjye eh maze kwishyura inshuro sheshatu wishyura ngahe 12,700 buri kwezi yego ni menshi ariko cyagiye nkinywa inzoga ni menshi ariko nkirya kabenzi ntacyo twavugana ntakariye none se ubu ngubu nzibuka ko ngafite ariko ubu ngubu ushobora no kumbwira uti amuhereza kanagushimisha akareba kuri WhatsApp cyangwa nkazabona n'umuntu uba hanze nkamuhamagara ariko akampara amafaranga eh hari umukobwa niba ari hehe sinzi igihugu ngo yagiyemo yarambwiye atari ko wazashatse tace ndampamagara ngo naribonye ahita anyoherereza amafaranga 10,000 iyo ntayigira se sibyo ntabwo ikintu cya mbere banza ukanguke mu mutwe ikintu naje kubona kwiga ni byiza ariko ushobora kwigukagira ubwenge ariko ukabura ubwenge bwo mu mutwe kandi ikindi ukabanza ukisobanukirwa hari abantu bakibara nabi ese uri muntu akenye iki ko mbona asa neza ese ko mbona abana be basa neza ese ko mbona bambara neza leta y'u Rwanda by'umwe ariko nk'idini ya Islam twigishwa ko isuku ya isuku niyo ya mbere sibyo ikindi leta y'u Rwanda itubwira ko tugomba kugira ute kazi ni kazi niba naje gukora icyo kiraga nkagira amahirwe ukamiyo kanzu nziza ndeke kuyambara kugira ngo nkuze imbere ubone ko nkenye none se abana banjye njye gutoragura imyenda muri puberi mbambike kugira ubone ko ari ababakene nubwo mbikubwira gutyo umbwiye uti makire ndagutumiye uzaza unsure nkazana n'abana banjye ku maso y'abanyarwanda baba ndi b'ibitekerezo bya kera nta n'ijana wampa bababona ari abana bo mu bakire ngo n'abana basa neza noneho turambara kiyisilamu twagira ubuntu icyo gihe bari baraduhaye imyenda ariko ubundi gusaba imana akazi impibiraka bifatika tuzagura imyenda mike tujye twambara imyenda y'abayisilamu duse neza kubera ko iyo usa neza uretse wowe mbibwiye cyangwa se mbiganirije nta wundi muntu ugucisha amisho ntarumenye ibyawe nese ubu ntakubwiye ngo ntahahaba eh sege ntabwo ngo hajya ati ngurajyaye none hano uvuga ngo hajya ati ngo mpahira abana baburengenye nyabwo ngo ndikugenda gutya gusa mbigenda basi kamba vimbere mbe ngiye waje tingo ngura ha hiki se ngoya urutano gibiki ntabwo amana nkubu wayamwe ariko kwa konzi ki imana nta kwitabigira nibindi bizaza icyambere saba imana ubuzima kwanza mbere na mbere tinya imana nujya gukora ibintu bibi bikabije ubwira imana ngo mana mfata urumva nubo nutabikoze ushime imana nabwo nubo nabikoze turabantu saba imana imbabazi mana mbabarira nakoze ibi bikini biki bintu nk'ibyo ngibyo hanyuma wiyakire nubwo nubwo bugari uvuga ngo mana ndagushimye ko wampaye ubugari inyuma yawe hari utabubonye sibyo bo nubona uri ubugari n'indagara cyangwa utogosheje ubunyobwa wireba hirya ku muturanyi hane Kigali turaturanye gutya umuntu akarange nkoko yitekera ifiriti we nuye utaye ku bugari usanga ubwiye naba bana ko mujya manza mwa byara k'ibi bigari shimye imana ko wabubonye hari igihe nge ntanabubonaga hunje akumara iminsi ibiri ntatetse mu rugo iminsi ibiri abana bari kwiga fata umwana uvuye ku ishuri uze cokoze nibyo nkishimiriye leta yashizeho bira bintu byo kuvuga ngo abana barye ku ishuri umwana yajyaga abana banjye arije bajyaga ku ishuri bagerayo baburaye bagatangira bagasengera nzira ku ishuri bakampamagara abana bawe bafite iki kibazo none mfite agakobwa ko ntago kajya kihangana kakongorera ati ngo se ngo wayizaho twariye ngo twaburaye noneho bahagurutse ngo abana batishoboye mu bigo babandike bazabafashe
umwana wanjye ahaguruka ati ntago tumwandika uyu mwana buri gihe yameshe uyu mwana nicyo nicyo kintu cyane cyane ndi kurwanya ngo umwana ngo uyu mwana ngo asa yameshe kubwo umuntu wenda umfasha akangurira makayi ngo uyu mwana abaza afite makayi meza none se azamfashe nyarye ngo uri kayi mbi kugira umwana bumfashe nose umwana ntafure none ubu ngubu ndashima n'Imana twaguze ipasi nubwo ari ya makara umwana wanjye ateri ipasi urwo rukweto niba runabambutse niba rwarana bambutse wenda ntarana rudodesha ariko umwenda urasa neza eh aba bana bo ntago bakwiriye gufashwa abana basa neza umwana buri gihe asa neza oya ni ngiye rwose abo bantu ndanabagaye nibareka abana base neza nibareka umubyeyi waba se neza umwana niba umwenda unacitse umese akugakweto gahanagure nubwo kabambutse ejo uzakadodesha nubonikiraga cyangwa se n'Imana nagufasha ubone neza ngo itumwambike hanyuma use neza ubusuma harugo rwo turana n'umweru pe urukweto nkarwambara wagize ngo mu bantu bari abafite iyo myumvire najya yo nkanambwi ntiwamba uruka mpamaganibira kayamba urukweto se rugura ngaye none se n'urumpa ndwange ngo ndakenye kankubwiza ukuri niyo wambwira uti ngwino tujyane mu ndege ejo bundi tuzagaruka nge tuzagenda nambaye imyenda myiza wampaye kubera ko Imana yakunyuzemo urabimpa ni imigisha wandikiwe nange rero reka nse neza kwa kumwanda si wo muti ntandubwo umwanda rero ugomba kujya tugomba gusa neza aha makura reka tugarukeho gato wenda turimo no kugana no kumusozo inkuru y'umuntu bari ndende pe n'ubuzima bw'umuntu aba yaranyuzemo bari burebure ariko nanone wenda abantu batukurikira ibintu bashaka kuba barimo babibaza umugabo we urumva byararangiye we mwaratandukanye hashize igihe kinini cyane kinini 17 hashize imyaka 17 mutandukanye uteke ujya wumva ari we muntu watumye ugira uburushyi cyane bon ikintu cya mbere na mbere mbona cyanteye uburushyi mbona ni mama wambyaye ntandere kandi atarapfuye none se ubu ngo icyo nacyo nari kukigeraho nari kubw'uburushyi kubw'uburushyi ikintu mbona ntekereza kuri uwo mugabo niyo mpamvu numva ntamubabarira niwe wanteye uburushyi kwa ko umujyi wa Kigali twagezemo ndambwira reka nkugire inama uriho mugabo wanjye wanzanye i Kigali kandi urabizi ko ari nkawo kwivuka ngiye kujya mpaha nawe ubike amafaranga tugura ikibanza twubake tubijyaho inama mbigereho mbonye binamunaniye ndamubeshya ngo hari umuntu twabonye turakora ikibina akampa ibihumbi 10 nawe ukazana 10 tukajya dutangana buri kwezi ampa ibihumbi 10 mbere wa muntu mbibiri ku kwezi kose aje ndabwira ngo dore wa muntu ampa ibihumbi 10 arangije ati yamenye kuyanywera tuza gushaka ukuntu tugura ikibanza mbere ibanza byaguraga make turubaka inzu yari ifite ibyumba 3 na salo ahantu heza cyane ngize umwakubabara twimuye ahantu twe dutuye ngo hagiye kujya ngo ibindi bintu iyo batanyimura hari ahantu ntagomba nararushye ariko umugabo wanjye yanteye umuruho ntazanakira yanteye umuruho narabohotse pe naramubabariye ariko iyo ngarutse kuri icyo kintu yarambabaje inzu twara nuriraga urwego nkashyiraho imbariro nkakata icyondo nkashyiraho akora ahantu akazi ntiyanamenye n'igihe nzu nayitahiye ajya kunabona inzu nyirimo abantu nari nturanye nabo icyo gihe barabizi inzu nyijyamo nyibamo ejo bundi rero ibintu byo kwimuka ni iki ibintu nk'ibyo byo gutana ni iki agurishe tugurishe tuguze indi nzu nayo yarayindya ndikurindagira gutya yaragurishije inzu iyo atagurisha inzu aha mu mugi iyo ufite inzu ufite ubwenge kwanza ntabwo wapfa kwicwa n'inzara kwa ko iyo uhangayikiye ibyo kurya ugahangayikira inzu nk'ubu ngubu ndwana n'ibintu byinshi cyane ngo abana ngo ngo inzu ngo kurya mva yanteye umuruho yongeraho undi muruho yaranduhije muri make umugabo wanjye wa mbere yaranduhije muri make birenze ku buryo ari nayo mpamvu nabariya nabyaranye nabo navuye nti buriya barebye n'ubundi muruho mfite bahongeraho biturutse ku mukuru intandaro n'uriya mukuru yanshatse ndi umwana arabizi yarankingiranaga mu nzu yagendaga nkingiranye sinari nzi no guteka yanguriraga inkweto uyu munsi hashira ibyumweru 2 inkweto zikaba ziranyoza zigasigara ari ntoya kubera ko nari nkikura nari umwana ntabwo yari akwiriye kundeka mubyariye abana abahungu 3 n'abakobwa 3 abana 6 ndakubwiye ngo yanyitaga indaya nkumva wampa uwo tambana na wako kanya kandi icyo gihe nta n'ikintu na kimwe ukora nta ki mana nyagasani reka kugeza ubu nari nzi uko na n'ubu ariko nari nzi ko ariko bikimeze nari nzi ko umugore ufite umugabo atagomba gusambana ese urajya gusambana ushaka iki muri uwo mugabo kandi ufite umugabo ariko yaza kumbwira uzi impamvu udasambana cyane ni nde muntu se wakwemera
nta muntu yemera umuntu agira epfuno ntuzi yufuka ntugira so ntugiranye ko ntugira umuvandimwe wowe nta nabavandimwe ugira abo wese ngo ni papa wawe urumva twatangiye inkuru yawe tuta ababyeyi ntago bazi gose ntabo geza n'uyu munota ntaguzi namba ntuzi yo biherere ntu nabo ngo bagendaga bagutsindira ndakubwira ngo uyu ngo niwe mama wawe uyu ngo ni nyuma waje kusa kumenya iki ese waje kusa kumenya mahe wa mukecuru icyo mwapfanaga uwo mukecuru naje gusobanukirwa uwo mukecuru ngo ari nyina wa mama yari nyogo nyogo kuri nyina wa mama nyogo kuri akari gukora ibyo bintu byose yari nyina wa mama ariko noneho nabo bakaba babantu utapfa kumenya ngo bavuka mama wawe mama wanjye yaje kujyana n'umugabo w'Ubugande nyuma naje kuguza amafaranga kugwa mu ruho muri banke nta na ngwate nanze eh injira mbona amafaranga ndavuga se ku Rugande ntaruzira tagena ngibuga nagiye yo kujye kumushaka eh navuze kanje gushaka kuri amugore pambwiye ni mama ayongera nsobanurire umwana nari impetse afite imyaka 20 nagiye yo mfatu abagande bazi gukora amafaranga n'ibyo nimwe b'abanyarwanda nafashe umugore mukura mu rugo rwe ndamugura muha amafaranga aranjyana ngeza aho nshaka kugera nkamubwira ntuvuge ubu ndeba nkunda kwiterera urwenya ujye uvuga ko ndikirage twavuganaga nijoro muha amafaranga amafaranga turagenda tugera iyo ngiye ngeze aho nsanga ngamaze nk'imyaka 6 apfuye wongu nange kura ngo ni mama tsanga amazi imyaka nk'imyaka 6 apfuye yasize abana cyokoze ubusinzi yo baba ubwo rero nyine ubwo ndagarwa ubwo umugabo wate nka gutunga iki wa mugabo wanditse mwiranga muntu yanye ngo ni papa ati ndagutunga ndabwiye se ubwo uzaba gute bimeze bi ndabas mukase waba bana se ndabyangangaruka mu Rwanda igaruka umugabo ati ubu noneho sidavanye ibuga n'inzakizwa n'icyo azanye amadolari ubwo naje nihanaguye mvuga inti ubwo uvuga ngo noneho bya bindi ntazi bibereye kimwe yego kugeza uyu munsi ntabyo uzi ubu ntuzi ibyo ari byo ubwo nta n'impamvu kugira ngo wavuga sha urebye ntabyo nzi hari umuhungu uwo mukecuru nawe yabaga ibugande yaje vuba ubari mu mutara ubwo mwita muyomba marume muri make arabyemera se bo nuko kuvuga ngo icyambere namaje namubwiye navutse ryare ati simbyibuka ntabyo nze bo hakaba hari undi mudamu ubimusanze nawe ngo ni mukuru wa undi wari kuba mama wiyo mubaje noneho wasa nkata nazi n'ikinyarwanda neza iyo mubajije ati sibyo nabibwirwa ni niba waravutse ya 60 niba hari ya 40 niba 80 niba 70 ariko bishobora kuba nko muri 61 muri make ngewe ibintu ngenderaho binyubaka nta babyeyi nigeze niko ndubyite nta babyeyi nigeze mbese nta muri nta yo muryango mfite nabana banje 8 maze kugira buzukuru 3 yindi miryango nawe uri umuryango wanje ngiye umuntu ambere neza nta nkurire nkibi nkubwiye ukazanyurira ibyo ngibyo byose bindi ndekana nabyo nkavuga ati uzi ubu ngubu ugiye kubona umuryango oya da ndakubwiza ukuri mu bantu badukurikiye bose uri bubone mu bavandimwe ufite tachi ehe ndayifite ko nawe ugiye kubona n'abavandimwe bo bahanga ehe no no nakize ibyo arangiye ngiye ufite tachi rwose ihoraye mu muriro nitwa reka ngita zameneka ntizameneka uzigiye kugwa se eh data we ese kumuna ifata neza kuruta umwa umva nkwibwirire none se ubwo muryango nawe ubona ngewe ubanze imana yarandemishyira huyo icyangiro hoya humura n'ukuri hoya nta cyangiro agushyizeho nta nawe wankunze cyane n'arako abantu bazi nzenya zawe ahubwo ahubwo ubwo se ibyo wabinkora nago cyama kureta we hari umumama uherutse kumpa ubuhamya ati imana yantabaye mu myaka 50 hafi 78 hari igihe imana none se birashoboka ko nanjye nabona abavandimwe cyane
ukabona inshuti ukabona abantu bagukunda ukabona abantu yego nguhereho wowe ndi kureba turi kumwe nawe wankunze nge na ukunze yewe nawe wankunze yego aka aka imana irihangana koko umva nange ndabakunze ijana ku ijana nge na ukunze rwose bakora wankunze na ukunze sibyo akira nutugo tuze kuza kutugura bo ikintu ushaka ati wese hitunahisha ehe harya mbiti suti ndayambaye we ehe abavandimwe nababonye ubwo aho gusa akamenyetso kamwe reka rero nkubwire iyi imvura igiye kugwa habanze imirabyo hakaza n'inkuba imvura igakurikiraho kandi angiro y'uruhara n'imisoso eh urumva nange nagiye ninjira mu bintu by'imigani kandi ntarize unyeretse ko koko wankunze sibyo kandi unyeretse ko nabavandimwe nsababona abantu bose bazankunda bakankunda pe nange ndabakunda simvuze ngo hari icyo nzabaha imana yo mu gihugu cyo mwijo ala nyiri kugaragirwa ukuri azabahundagazaho imigisha azabaye niherezo ryiza amen amen ndabyizeye yuko abavandimwe n'inshuti bari buze kuza kuboneka kandi muzakundimakire ndabibasabye muzamukunde pe muzamukunde muzamuri hafi muzamuhere mu bavandimwe ngukurira muri ubwo buzima bwose ukarindungana gutya warabaye muri ubwo buzima bumeze gutya ntabwo ari ibintu byoroshye icyo gihe rero umuntu wese wakeneye nyina abantu bamuba hafi wakeneye abantu bamukunda kandi pe ntarirarenga imyaka afite yariyo yose akeneye gukundwa kandi yakundwa nayo byamuntu bisabira kantu kamwe se nura mukumbwiye wunze kugusura hakaba hegetse ukabona ndakinguye cyamanitse rido nibuza gutera ikibazo hari giye nicara ubwo nkobukanye dore nk'ubu ngubu naricecetseho gato ndategese wa hantu kwakinze nagize ikibazo mfite ikyo mbosimbize ako burabizakira no mu rugo ahantu hose ngiye kenje nkunda kuvuga mpagaze ho mu ryo nkafata rido kugira ngo ata iyo hamaze iyo iyo hakinzeho cyangwa se rido ririho cyane nkacecekaho gato mpita mbona ndameze ukuntu ndahantu hagize urahantu nicyo gikomere ningusura rero ukabona bibaye ngombwa ko nshyira rido cyangwa nkasohoka n'ubu nubashya ibi byuma numvaga naba nsohotseho gake birarangiye birarangiye reka tubize ibyo ubundi dufunge dufunge turekane nabyo turekane nabyo ubundi turindira abavandimwe makura tuzamamagara umbwire hari yo nimero yawe sinyifite urayifite mu bintu imana yandinze yandinze ikintu kitwa uburiganya ntabwo njya umva mana turi gusoza aho nabashije kubeshya uhambabarire ariko ndumva ntawo ahubwo hari byinshi nagiye nsimbuka nsimbuka ibyo rero nabyo imana izabikureho sibyo nta nubwirega birangiye niyo ngombwa tuzongera dukore n'ikindi kiganiro urimo no kumbwira ukuntu wabonye abavandimwe uzi ukuntu nzabansa bazakubwira turadutuburiye ati uyu muntu si wa wundi mwakoze cyane kubana natwe imana ibahe umugisha nanjye nabakunze turabakunda yego bye